amigo, padre na rima na tomasi. Arabi quiri, tu esse tu tori, niwe na undi padre, tomas na rima. Hamarasu, Abanyaronga, Tasatumi, Bonamukandi, Nazatuten, Narubanura, Mubanya, Wendom, Hutumutumu, Tutsi, Wosibangana, Mereya, Padiri, Nahimana, Tuesa, Tuaresha, Niwena, Undi, Padiri, Thomas, Nahima, Niukiri, Kuyoruba, Padiri, Wetu, Songambe.
narubinda shichi we na uni kari kubari we chima na uni we kiri Mukomere mukomere turabashuhuje ni inshuti yanyu Tarisisi Munyankindi turi kuri Nanze Kubaho Ntariho TV ndetse ibiganiro byacu bikaba bihita no kuri Felicite Mwamariya nawe birakureba ndetse n'inkingi y'umuriro official mwese rero abageze ku murongo ndabashuhuje ndabifuriza icyumweru cyiza icyumweru cyo ku itariki ya 24 z'ukwezi kwa gatatu umwaka w'2024 mukomere rero mwese aho muri hirya no hino mukomere abari ku mpande zose zisi abari ku mugabane wa Amerika abari ku mugabane wa Afurika abari ku mugabane wa Aziya abari ku mugabane wa Burayi ndetse n'umugabane wa Oceania mwese abo mu karere k'ibiyaga bigari mwese abo mu Rwanda mwese abo muri zone ya Sadec ndabashuhuje mwese mwebwe mufungiye ubusa muri mu gihome kandi ndababwira ngo nta mvura idahita rero reka mbasuhuze mu mazina yanyu mwebwe mwageze ku murongo kandi mbahaye ikaze muri kino kiganiro tugiye kugirana ikiganiro nizera ko kiri buze kubanogera ndi kumwe n'ikibi nakanwa nzohawa nayo Jerome sasa umuntu Maridus Bemba Rufiji Mukongo Gakuta komera cyane ndumva nabonye message yawe kuri telefone Upendo, komera, Mimikeza, komera, Boringo Safari, komera, Baraka, komera, Kamusoni Berata, komera, Ihori Jose, komera, Emanueli S, sinzi niba ari Semana, kuko niwe dusanzwe dufite, Emanueli S, komera, Gisenyi Kwivuko, komera, Prasidi Kabagwira, komera, Hunter Easy Devo, komera, Korombo Kazi, komera, Ruino Kuri, komera, Gasigwa Jerimene, komera, Maria Goretti, komera, Beya, komera, Sanzurguanda, Ndereya, komera, Joseph Johnny, komera, Jojoma, komera, Samu Yongwe, komera, n'abandi mwese muri budusange mu kiganiro. Ikaze rero muri kino kiganiro kiganiro cy'uyu munsi rero nkuko mwakibonye sinzi niba nagashyira mu rwego rwa Wazarendo Dobu ariko kwa cyuko cy'umweru tumenyereye ko ibiganiro bikorwa twabyise Wazarendo Dobu rero ni ikiganiro kigendeye ku makuru arimo kuvugwa muri no minsi ariko kuvugwa i Kigali mwakurikiranye ngo imirambo iri gutabururwa mu karere ka Kayonza iyo mirambo rero gutaburwa mu karere ka Kayonza twebwe hari amakuru tubifiteho none tugiye kubagezaho niyo makuru ngiye kubagezaho amakuru dufite kubyiriya mibiri cyangwa imirambo itabururwa mu karere ka Kayonza nkaba ngewe n'abatungiye agatoki mbabwira umuntu uzi ibyiriya mirambo nizere ko abadukurikiye bari Kigali abari muri leta ya Gatsiko bazakurikirana neza ibingibi bakabaza uwabigizemo uruhare akababwira ibyiriya mirambo rero nagize nti imirambo itabururwa cyangwa imibiri itabururwa muri Kayonza izabazwe General Patrick Nyamvumba hanyuma mu gice cya kabiri turaza kureba ingabo z'u Rwanda muri Congo aho biri kuvugwa ko u Rwanda rwiyemereye ko rufite ingabo muri Congo mu gihe rwarumaze iminsi rubihakana nyamara kandi ibi ngibi hari ababifashe ukundi babihindura mu yindi babijyana mu wundi murongo bagendeye ku mvugo za Kigali Congo Kinshasa yemeye ko ikorana na FDR rero ahangaha turaza kuhaganiraho kugira ngo tubishyireho umucyo
abakomeza kugenda muri diverisiyo ya Kigali be kugumya kwibeshya kuko ahubwo Kigali niyo yemeye ko ifite izi ngabo muri Congo, cyane cyane ko hari impamvu yatanze. Ubwo rero tugiye kubirebera hamwe. Mwihangane gatoya, rero ndi kumwe na mugenzi wanjye ariko ntabwo ari kugaragara kuri kamera. Ndi kumwe na Marie Kampororo abasuhuze, kubera ko mfite akabazo katamwemerera kugaragara. Naza kugira icyo akurikira akamenya akagira icyo yavugaho, araza gufata umwanya, ariko reka musabe abasuhuze kugira ngo ari buze kuvuga, ari gutanga igitekerezo cye mu iki kiganiro. Mutibaza muti uwo muntu avuye he? Madamu Marie Kampororo, wasuhuza abadukurikiye. Nakoze Tarisisi, nagusuhuje nsuhuje n'abavandimwe bacu bari muri cyatire cyane, nibo nsuhuje. Ntabwo ngaragara uyu munsi, mfite akabazo. Ndabasuhuje rero mwese muje ngo dusangire iki kiganiro. Nanjye simvuga amazina yanyu yose, nsuhuje abatwumva bari kure ku migabane yose y'isi, abanyarwanda badukurikiye n'inshuti z'abanyarwanda. Nsuhuje abari mu gihugu, abadashobora kutwumva wenda kubera ko badafite uburyo bagera kuri interineti, bari mu gihome, batazi ko ejo wenda bazaba bakiriho, ariko burya ntabwo bagomba kwiheba. Burya ntabwo inkotanyi arizo zicunga ubuzima ku mutere, harimo abazarokoka. Rero ndabasuhuje bakomeze bihangane. Ndizera rero ko tugiye kugira ikiganiro cyiza. Murakoze. Urakoze, urakoze Madamu Marie Kampororo. Reka rero twinjire mu kiganiro cyacu, tubanze tubagezeho aho twakuye iyi nkuru, kugira ngo tuyisangire twembi tuze kuyiganiraho. Iyo nkuru reka nze mbanze nyibasangize kwatayibonye. Iyo nkuru ni iyi ngiyi, yahise kuri televiziyo y'u Rwanda. Twa Midiho ni mu karere ka mu murenge wa Mukarange mu karere ka Kayonza. Kuva ku wa gatanu hatangiye igikorwa cyo gushakisha imibiri y'abazize Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Imibiri rero irishakishwa, yari kwifashishwa imashini icukura ahantu hanini kugira ngo babashe kuba bayigeraho. Ibyo rero bakaba barimo babikora nyuma y'amakuru bahawe n'abari bafunze, kugira akavuga ko aho bantu bashobora kuba hari icyo abantu bari hagati ya 2,500. Umugenzi wacu John Bicamaka yagiyeyo. John, wabisanze ute? Midiho ni kamwe mu duce twabereyemo Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Kuva mu 1994 imibiri y'abiciwe aha ngaha ntabwo yigeze igaragara, akaba ariyo mpamvu hatangijwe ubushakashatsi kugira ngo imashini ze icukure ishakishe imibiri ishobora kuba yaboneka, nk'uko bamwe mu batangabuhamya bakeka ko iyo mibiri ishobora kuba ihari. Witwa nde? Njye witwa Cyiza Vestine. Yego. Hari ikizere cy'uko imibiri ishobora kuboneka hano? Ubu ngubu kugeza uyu munsi ndumva natangiye gutakaza icyizere, kuko amakuru bagiye baduha ndetse n'ayagaragaye mu ikusanyamakuru batubwiraga ko abantu abatwa babateruye bakaba bashyira mu cyobo cyari kiri hano. Kugeza isaha imashini yarimaguye, si ubwa mbere kandi iza n'ubushize yari yaje, ariko kugeza isaha turabona nubwo tutacika intege kubera ko abantu bacu tubakeneye. Abantu turacyabakeneye, turacyashakisha, tunasaba n'abandi bose kugira ngo aho baba bazi ko bari babatwereka. Turi kumwe n'undi musaza nawe ufite icyo abiziho, wenda mukurikije ibyo mwumva hari icyizere cy'uko imibiri ishobora kuboneka. Nanjye nitwa Ndangamira Faustin, mvuka ino aha ngaha, ariko icyizere genda cyagifitemo 70%, kubera ko n'iki gikorwa kijya gutangira hari umwana natumyeho, nari mfite icyizere ko ashobora kumbwiza ukuri aho iyo mibiri yaba iherereye. Ansanga mu rugo ndabimubaza arabimbwira, ndamaza ntise ushobora kujya kunyereka aho abantu icyo cyobo wakibonye? Ati nahakwereka, hanyuma mushyira modoka umuhungu wanjye arantwara turaza ducanga duhagaze tuzenguruka inyuma y'ifuru y'imigati yari hano, aragenda ahagarara hirya harambwira ati naha ngaha. Urabizi? Nati ndabizi. Mpamagara Didas ushinzwe uhagarariye
ibuka mu karere ka Kayonza mpamagara umusaza witwa Kayiranga ari hano n'umudamu we mpamagara n'umudamu witwa Rusi n'uyu witwa Ucheza nawe nsanga ntahari hanyuma ndabireka ko ndwaye ndavuga nti nshobora kujya tutankapfa nkapfana amabanga hanyuma mbigeza tugeza no ku muyobozi w'akarere nyakubahwa meya abishyiramo imbaraga nyinshi cyane nabo bose bakekwa ko babishe n'ababajugunye mu byobo nabo barabafata barabazana bamwe muri bo ndetse nabo batangiye kutwereka aho imashini ihinga ariko ikizere ngifite ni uko hari ahandi bantu batubwiye mu misarani bashyizemo imibiri y'abantu mu misarani umuyobozi w'akarere ka Kayonza Nyemazi John Bosco nawe afite icyo avuga kuri iki gikorwa kijyana no gushakisha imibiri icya mbere nk'uko bisanzwe iyo mu hagaragaye amakuru n'inzego z'ubuyobozi ndetse n'inzego zayibuka turafatanya kugira ngo turebe koko ahavugwa imibiri itarashyingurwa hagashakishwa uburyo iboneka igashyingurwa mu cyubahiro kuva rero iyi gahunda itangiye twakoranye n'inzego zayibuka mbere y'uko dutangira igikorwa nk'iki ahubwo ikibaho habanza guhuza amakuru ntabwo turamenya neza niba tugiye gusoza nonaha ko nidusoza ahangaha kukangaha habarirwa abantu bahaguye bajye bari hagati ya 250 na 500 ariko iki gikorwa nacyo nikidakunda hari n'andi makuru twamenye bajye bagaragaza mu baturanyi biciwe ahangaha bakabanaga mu matoilette naho turongera tugerageze turebe yuko hari imibiri iboneka igikorwa koko cyo gushakisha imibiri cyakomeje imashini irakomeza icukure ndetse hagenda hagaragara amakuru hose hashakishwe kugeza hagize imibiri ibasha kuboneka John Bicampaka Televiziyo Rwanda Ikayonza murabyumvise banyarwanda nyarwanda kazi mwemwe mudukurikiye kandi ibi ngibi murabizi muzi ko mu Rwanda habayeho igihe cy'ikusanya makuru bashyiraho za gacaca murabizi byabaye nta hantu na hamwe hashobora kuba haragiye hatabwa imibiri y'abantu hatigeze herekanwa kuba uyu munsi nyuma y'imyaka 30 kari agatsiko k'ikigali kabwira abantu ko kashoboye kubona amakuru hariya hantu ngo ko hatabye imibiri ibyo bintu ndagira ngo tubiganire nyamara ariko reka mbanze mbibutse ko mu minsi yashize haciyemo ibyumweru bibiri hari ku itariki 3 z'ukwezi kwa gatatu mwaka wa 2024 hari ikiganiro cyahise hano twabakoreye tubabwira ku bwicanyi bwakozwe n'uwitwa General Patrick Nyamvumba nyuma iyo ibyo byumweru bidukozwe ikiganiro ndagira ngo nze kubarangira icyo kiganiro twakoze ku itariki 3 z'ukwezi kwa gatatu mujye kukireba aho twavuze ubwicanyi bwakozwe na Nyamvumba twavuze mwaka karere ka Kayonza ndagira ngo yenda mbigarureho mbibazane nongere mbibasomere uko byanditswe muri ankete zakozwe hanyuma noneho muraza kugenda mwibonera ukuri kwaba bagizi ba nabi bakomeza kugenda babeshya isi kandi ndemeza ko iki gikorwa cyo gutaburura iyi mibiri hari ahantu ze aya marore gwakozwe na Nyamvumba rero kubifata uyu munsi ngo bagiye gutaburura imibiri kwera ko twavuze uwisha abantu hariya muri kari agace ntabwo natinya kwemeza ko ari igikorwa cyo gushaka gusimanganya ibimenyetso kandi amakuru yaratanzwe aho kugira ngo uwabigizemo uruhare akurikiranwe bakaba batangiye gushaka kureba babyikoreza rero mukurikire neza aya makuru twabagejejeho ndagira ngo rwose yenda reka nabisome byose ntabiciye ku ruhande ahangaha baravuga bati Nyamvumba yagize uruhare mu iyicwa ry'amagana y'abasore b'abatutsi francophone baturuka mu Rwanda Burundi na Congo yari Zaire na bake cyane bo mu bwoko bw'abahutu bayobotse APR Inkotanyi mu rugamba rwa mbere ya genocide yaragize uruhare mu itsemba ry'abaturage b'abasivili mu karere kitwaga zone tampo kagombaga kutaberamo ibikorwa bya gisirikari hagati ya 93 na 94 bakakomeza agira bati nka inspecteur w'ikirenga uzwi ubuhanga mu byo kuremaza escadrier kuvuga amagroupe bigisha kwica mu buryo bumwe cyangwa ubundi ni we uvugwa kuba yarayoboye ibitero bita escadro de la mort zakoreshejwe mu kurimbura abasivili ngoko bw'abahutu mu turere Inkotanyi zakontororaga
ingabo zo muri ayo matsinda yitwe Skadro ziyobowe na Nyamvumba zahujwe n'ingabo za Demai za Kayumba Nyamwasa ndetse na Unité yaho komandoma irinda Kagame mu rwego rwo guhuza ingufu ngo bamareho abaturage mu duce twose twakontororwaga na FPR Inkotanyi. Mukurikire neza rero, mukurikire neza ngaha ngiye kugera kuri iyi paragraphe ngiye kugeraho. Ingabo za Nyamvumba zagiye zishukashuka abaturage abahutu zikabakurura mu manama zikabiciramo abandi zikabakurikirana bazihunga zikabica zibarasa cyangwa zikoresha agafuni nyuma bakajugunywa mu ruzi rw'Akagera. Izo nzira karengane hari nanone abapakirwaga mu makamyo bakabajyana muri pariki y'Akagera bakahicirwa mbere yuko babatwika bagahinduka ivu. Hanyuma bakongera bati ingabo za Nyamvumba zivugwa kuba zarakubuye abaturage bo mu bwoko bw'abahutu mu karere k'Umutara ho mu majyepfo y'Ubuganza wambutse Muhazi Rwamagana Kayonza Gahini Bicumbi kuva muri Mata kugeza muri Nyakanga 1994. Ndasubiramo ingabo za Nyamvumba zivugwa kuba zarakubuye abaturage bo mu bwoko bw'abahutu mu karere k'Umutara ho mu majyepfo y'Ubuganza wambutse Muhazi Rwamagana Kayonza Gahini Bicumbi kuva muri Mata kugeza muri Nyakanga 1994. Utwo turere n'utwahoze ari utwa amaperefegitura ya Byumba Kibungo na Kigaringari. Abaturage b'abasivili bo mu bwoko bw'abahutu babarirwa mu 75,000 hagati y'75,000 n'110,000 barishwe muri utwo turere twonyine byatangajwe n'abakozi bakoreraga Demai ubwabo. Ndongera nsubiremo iyi paragraphe. Ingabo za Nyamvumba zivugwa kuba zarakubuye abaturage bo mu bwoko bw'abahutu mu karere k'Umutara ho mu majyepfo no mu majyepfo y'Ubuganza wambutse Muhazi Rwamagana Kayonza Gahini Bicumbi kuva muri Mata kugeza muri Nyakanga 1994. Utwo turere n'utwahoze ari utwa amaperefegitura ya Byumba Kibungo na Kigaringari. Abaturage b'abasivili bo mu bwoko bw'abahutu babarirwa hagati y'75,000 n'110,000 barishwe muri utwo turere twonyine byatangajwe n'abakozi bakoreraga Demai ubwabo. Muri hangana shobora kuba ntabi baparitaje reka nzembi baparitaje munyihanganire ntabwo nari nabimenye ko mutari kubibona. Reka nze mbisubize mu hano ngibi narindi mo ndi kubisoma mutabireba ariko reka ngaruke kuri kare akantu narindi gusoma ntereye hano ngo ingabo za Nyamvumba zagiye zishukashuka abahutu zikabakurura mu manama zikabiciramo abandi zikabakurikirana bazihunga zikabica zikabarasa cyangwa zigakoresha agafuni nyuma bakabajugunya mu ruzi rw'Akagera. Izo nzira karengane hari nanone abapakirwaga mu makamyo bakabajyana muri pariki y'Akagera bakahicirwa mbere yuko babatwika bagahinduka ivu. Ingabo za Nyamvumba zivugwa kuba zarakubuye abaturage bo mu bwoko bw'abahutu mu karere k'Umutara no mu majyepfo y'Ubuganza wambutse Muhazi Rwamagana Kayonza Gahini Bicumbi kuva muri Mata kugeza muri Nyakanga 1994. Utwo turere twahoze ari utwa amaperefegitura ya Byumba Kibungo na Kigaringari. Abaturage b'abasivili bo mu bwoko bw'abahutu babarirwa mu 75,000 n'110,000 barishwe muri utwo turere twonyine byatangajwe n'abakoreraga
demayi ubwabo. Hari byinshi bikurikiraho, ntabwo nongera gusubira mu intuza yose kubera ko narabibasomeye muri kiriya kiganiro twakoze ku itariki 6 z'ukwezi kwa gatatu. Mushobora gusubiramwo mukagenda mukacyumva neza, hanyuma noneho ukibonera ko ibi bintu byo muri Kayonza bibaye kino gihe nyuma yuko dukoze kino kiganiro twerekana uwakoze buriya bwicanyi, hanyuma noneho bakaba uyu munsi aribwo baje kujya gutaburura ahantu kubera ko twahavuze. Ibi rero ndagira ngo Abanyarwanda bacane ku maso, be kwemera kubeshywa, bemera kwemera kubeshywa n'aba basogosi bamara kwica Abanyarwanda barangiza bakajya kubyikoreza abandi. Sinzi niba madamu Marika Mpororo ari kunyumva agire icyo avuga kuri iyi nkuru. Madamu Marika Mpororo, hari igitekerezo ufite kuri iyi nkuru? Ndabizi ko twayikoranye inkuru nawe urayizi. Ukimara kumva aya makuru yo gutaburura ibi byobo, ndetse bakabanza no kujijisha bakavuga ngo aho bari gucukura ntacyo bari kuhabona, ngo ariko bizakomeza, bigaragara nkaho ari ukujijisha nyine buriya wasanganiri ya nzu igaragara hari iruhande, ariyo bagambiriye kuko buri wayubatse hariya ntabwo arazi ibihari, wasanga yarubatse hejuru y'aho bayitabye iriya mibiri, bakazasenya iriya nzu bikazarangira iyo bayikoreje. Ndagira ngo uwo mwanya nawe ugire ikintu ubivugaho. Urakoze Tarsisi. Icyo twabivugaho se ni byinshi umuntu yavuga kuri ibi binyoma byabo badahwema kuzana ngo barimo kuvuga ubusa. Ubwo nyuma y'imyaka 30 urabona ko muri biriya bintu twakuye mu bitabo by'abashakashatsi bakoze bakurikiranye ubwicanyi bw'inkotanyi muri kiriya gihugu bakabyandika, ni nabyo twasomeye abantu bushize. Urabona ko hagati y'ukwezi kwa kane n'ukwezi kwa karindwi 1994 ubu turacyabyibuka, biri ibintu ni ibintu umuntu atibagirwa. Njye buri gihe mba mbona ari nk'ejo hashize. Urumva ko ni igihe Jenoside yakorewe Abatutsi nibwo yaririmiba, ariko muri zone inkotanyi zari zirimo zikora bakoraga ikitwa gukubura, kurimbura imisozi igasigara ari ubusa. Rero nyuma y'imyaka 30 bazanye ikiganiro kimeze kuriya giteye isesemi, barafata abaturage bakabavugisha amagambo wabonye bari abaturage bari babuze n'icyo bavuga, kuko ibintu byabaye hagati muri ariya mezi atatu kandi inkotanyi zahise zifata igihugu. Ni ukuvuga ko imirambo y'Abatutsi bishwe mbere y'uko inkotanyi zigera muri uwo Mutara. Mu Mutara njye uko mbyumva, inkotanyi ntabwo zatinze gufata iriya zone yo mu Burasirazuba. Niyo Abatutsi bishwe yagenda kose inkotanyi rwose zahise zihafata vuba, ku buryo muri iki gihe cyo kwibuka imyaka 30 buri mu kwezi kwa kane bibuka nta mirambo y'Abatutsi mwajya kuvuga ngo yaribagiranye ngo ku buryo itashyinguwe. Kandi hari abantu bashoboraga gutemwanya bavuga bati kuko hari Abatutsi bapfuye bari aha n'aha, rero ntibabeshye ngo hari ibyobo birimo Abatutsi batazi, ahubwo ni ukubera ko babona turimo tubivuga abicanyi kabuhariwe bariya barimbuzi. Patrick Nyamvumba bwa mbere na mbere umwicanyi kuriya, kandi ngo yagiye kwiga ibintu bagiye kwiga iki? Urabona ko biriya barimo kubeshya ngo bagiye ngo hari imirambo ngo twaribagiwe nako ngo byaba tutazahwiri. Ubwo se iyo bibuka buri gihe bajya ngo kwibuka bishoboka bite ko imyaka 30 yashira bataribuka Abatutsi biciwe muri kariya karere? Ahubwo iyo mirambo barimo gutabura niba hari niyo bataburuye ngo ni y'Abahutu ni y'abandi Bahutu bavuga bati hariya ko tutayikuyemo bizagenda gute? Barimo baribuka bati
umunsi umwe bashobora kuzaza bakavumbura abantu twishe tukabashyira hariya n'ibiki byose. Nyamvumba ndagira ngo mubwire ko ibyo yakoze imirambo myinshi ibihumbi amagana n'amagana byinshi barabitwitse nk'uko abashakashatsi babivuga, abenshi baratwitswe ivubaje ubunya mu Kagera. Hari abatangabuhamya burya bagira ngo barasi basiga ibimenyetso, ariko no mu myaka ingahe bamenye ko hazaza abantu bagatemuwanya, ahubwo bakayoberwa aha abo bantu bavuye. Igihe abantu batahukaga bava muri Tanzania, hari bamwe rwose, hari umuntu wambwiye ati abasirikare b'Inkotanyi bamwe babonaga ubwo bwicanyi nabo bakagira ubwoba. Bamwe muri bo harimo muribuka ko abasirikare b'Inkotanyi harimo Abagande batari Abanyarwanda, harimo n'abantu bo mu bindi bihugu baje kwikorerera amafaranga. Ariko hari abantu batubwiye bati hari abasirikare bamwe b'abanyamahanga bavugaga bati muratahuka mujya he, murebe hariya hepfo ibintu byakorewe abahutu batahutse baje biruka ngo baratahutse. Muzi ko Tanzania nayo yabasunikaga irimo kubirukana, ibyago twahagiriye n'ibintu umuntu atavuga. Ni ukuvuga ngo icyo gihe abantu bagatahuka, umuntu umusirikari warwanaga mu Nkotanyi ukavuga ati no ibiri hano birakabije murajya he, bene wanyu babatanze kuza murebe imirambo irunze hano hepfo mu Kagera ku ruzi. Ibyo ni ibintu abantu bamwe bagifite mu mutima batinya kuvuga, batavuga ubu ngubu. Rero iriya emisiyo yakozwe kuri Radio Rwanda, niba ari Radio Rwanda ntumbaze, ngo barimo ngo kuvuga jenoside yakorewe Abatutsi. Iyo jenoside yakorewe Abatutsi mukomeje kugenda mutesha agaciro mwibwira ngo izabakiza mwankotanye, ntabwo ahubwo murimo kwisekesha. Kuko amarorerwa yakozwe, igituma tubivuga ntihagire inkurikizi ni ukubera ko abakoloni babakoresheje, abakoloni muri nabo murimbura Abanyarwanda. Igihe nikiragera abakoloni baba bafite pra yabo, baba bafite igihe bazageza barimo kubakoresha, igihe babishakiye bakavuga bati oya tugiye guhindura umuvuno. Rero ibintu banyamvumba mwebwe mwakoze n'ubu mugikora ntabwo ari ibintu bizahera, kuko birakabije, ni ibintu biteye ubwoba, ni ibintu duhora tuvuga ko nta handi hantu byabaye. Ibyo bintu ngo niba ari ibyo gutegeka u Rwanda n'akarere, nta gutegeka mbonyemo, nta butegetsi mufite, ntabwo ari ko abantu bategeka. Muri ibisimba bakoresha ngo bimare abantu, noneho mukabona amafaranga mugashisha, wenda ariko ibyo ntacyo bizabamarira, ni igihe gito cyane. Nta butegetsi buri mu Rwanda, niko mpora mvuga, nta butegetsi buhari, nta bukungu ko ariko bategeka. Umukoloni yarabakoresheje, igihugu mwarakigurishije, umukoloni niwe igihugu ni cy'umukoloni. Mwebwe mukaba ibisimba bimukorera byo gukubura abaturage ngo baveho, umukoloni abone kwensitara ibyo ashaka kwensitara. Ariko rero ibyo bintu bizabagiraho ingaruka, ntabwo re victime mwica ari bo bonyine bazababara. Igihe cyanyu kizagera cyo kubabara, kuko ntabwo ayo maraso yahera gutyo. Naho ibyo muri kwigisha abaturage, umuturage azavuga ngo nanjye ngo ho mwana wanjye yarambwiye ngo, ariko hariya umuturage yabuze icyo avuga, muri kumukoresha ngo avuge iki siko ntacyo. Rero aho hantu wihatambuka kuko narindi kuvuga ko ndi buhavuga, ariko guhakomoje uhatsindagire uriya musaza uvuga ngo umwana we ngo yamvuze ko yabonye ahantu hari icyobo. Umwana ujya kumenya amakuru yo muri 94, uwo mwana ngo niki? Uwo mwana wagiye kumenya amakuru uriya musaza atazi, akaba ari bujya gutanga amakuru, ni uwo mwana ayo makuru atangwa n'umwana yo ahabwa akahe gaciro? Yabuze icyo avuga, bafata bakababwira ngo nibavuge, wenda baba babigishije ibintu byo bavuga bakabyibagirwa. Umwana wanjye ngo yarabimbwiye kuko hari icyobo, ngo ndamubaza yagegegeya mwankotanye. Ubwo koko abo baturage ntimuba mukorera ishyano, abo baturage barambabaza,
muhamagara ngo muwavugishima ibintu bitabaho. Urabona ko uriya mugabo namurebye mbona yabuze ikintu avuga. Umwana wanjye yarambwiye nawe se iriya 30 umwaka 30 uwo mwana angana iki? Uwo mwana wabwiye uriya mugabo uwo ni umwana hashize imyaka 30 ibyo bintu bibaye. Umwana yarari he yabibonye ate kugira ngo ari wohamenya umuntu mukuru kuvuga we ntabwa nta makuru afite yayakuye ku mwana we. Uwo mwana turavuga uko angana turebe yende uko turebe uko se uwo mwana angana noneho tuvuge n'uwo mwana nyine uri kumuhaye ayo makuru. Umwe babigisha ibintu batazi ko abantu bazi kubyanariza. Umwana wanjye nanjye yarambwiye yatinye no kubeshya ati ndarabibonye kuko ntabyo yabonye. Ati umwana wanjye uwo mwana n'ubu ngubu tumushatse ntawe twabona. Ni inkotanyi ibintu mubamo byo guhimba. Iyo strategy ngo iri muri plan yo kuzategeka akarere, iyo strategy y'ikinyoma kimwe kizabaridukana kibarimbure namwe ubwanyu nubwo mwibwira ngo murarimbura abandi. Murakoze naba ndekeye aho bavuga iby'impunzi. Urakoze Marie Kamororo. Bati umwana yaduhaye amakuru ati ndetse ati mushyira no mu modoka aragenda ajya kunyereka ahantu yabonye icyobo. Ibyo bintu bigahita birakorwa no mu manza tubona hano hanze aho abantu baza bagahimbira abantu ibyaha umuntu akaza ngo aje gutanga ubuhamya ngo nabyumvanye kanaka ngo kanaka udashobora kuboneka ugasanga ibintu bihawe agaciro. Nyamara ariko izi nyenzi aba barunari niba bagira ubwenge simbizi yego murabikora bigahita kubera ko mukingi bikibaba. Ariko mumenye ko isaha ari isaha, mumenye ko isaha ari isaha, iminsi iba myinshi igahimwa n'umwe, umunsi bizabahindukirana ntabwo muzabona aho mubihungira. Rero kwibwira ko ngo muba mwabikoze bikabahira imyaka ikaba ibaye 30 ibahira mukaba muzi ko nyine ngo ntacyo bizatwara ngo bizakomeza gutyo. Nyamara ariko abo bana banyu nubwo wenda muri kugenda musaza muva mu nzira abana banyu bazabyikorera kuko igihe bizashyirwa hanze igihe bizagaragazwa niyo wenda mutaboneka ngo mubyishyuzwe ariko hari n'indi zandiki z'akababaro zigenda zitangwa mumenya abo bana banyu muzasiga ko bazabaho nabi kubera ko ntacyo muzabasigira ntacyo muzabaraga. Imitungo muzaba musize mwambuye abandi bazayamburwa kuko ibihano by'ibyo mwangije bizaba byafashwe bizafatwa muri iyo mitungo muzasiga. Ese abana banyu muzabasiga he? Iyo muryango wanyu muzayisiga he? Ndagira ngo mbwire Abanyarwanda badukurikira bakora ibishoboka byose aba bagizi ba nabi bazagezwe imbere y'inkiko hakiri kare bakiriho bataraducika nk'uko bamwe bagenda bigendera. Rero bitabaye ibyo ngibyo rwose muzasigira abana banyu n'abuzukuru banyu imibereho mibi, muzabasigira ahazaza habi. Kandi nyamara twarabivuze nabo bagumya kwicerekera ntibagire icyo bavuga kandi bari kubona ko ibintu biri gukorwa bizabagiraho ingaruka igihe base bazaba badahari. Rero reka dukomeze tuganira kuri ibi bintu kubera iki ibi bintu bibaye muri kino gihe. Ntabwo ari bwo bwa mbere mwibuka amatariki tugezemo, mwibuka ko aya matariki ari kwegereza ukwezi kwa kane kubamo icyunamo. Ibi nta kindi biba bigamije ni ibyo gutegura gutera ubwoba Abanyarwanda, gutera ubwoba cyane cyane b'Abahutu bahinduye ko ngo ari abajenosideri kugira ngo babahahamwe. Noneho bizageze mu kwa kane abantu bose barahahamutse bagomba kubategeka ibyo bakora ibyo bashatse byose babibategeka. Rero barimo gutegura kugira ngo bongere gutoneka Abanyarwanda, bongere gushengura imitima y'Abanyarwanda biciwe, hanyuma noneho mu kwezi kwa kane hazaboneke abagomba kuba ibitambo bya bitambo bahora batamba bahaza amana zabo. Murabizi ko iyo bigeze mu kwezi kwa kane ntihabura abantu bafungwa, ntihabura abantu bicwa, ni hahandi bagira hahandi bavuga ngo hatemwe ngo inka z'abatutsi, ngo haranduwe ngo imyaka y'abatutsi, ngo hatewe amabuye ku mazu y'abatutsi. Nibyo ngibyo nibyo batangiye gutegura kuko turi kwenda kujya mu cyunamo. Nibyo ngibyo nibyo batangiye gutegura ibi byo gushaka ngo kuzaho gushaka ngo imirambo bataburura akenshi hari n'igihe hariyo babishe baba bazi naho bayishyize, hanyuma bikaba ya maseremoni yabo bakora batura za mana zabo nk'uko bazimitse imana zihora zerekwa amagufa, imana zihora zerekwa zimenerwa amaraso. Banyarwanda, Abanyarwandakazi, ibi bintu bikwiye guhagarara
kandi bigomba guhagarara uko mubigize mu ruhare nimugumya kubirebera ntabwo nzi aho bizagarukira. Madame Marie Kamporo, sinzi niba hari ikintu ufite wakongeraho kugira ngo nyarukire muri chat ndebe abadukurikiye cyo bari kubivugaho hanyuma nze gufata icyo cya kabiri. Ubuze nyine ibi bintu byo batangiye kongera kuza kuba bakina ku mubyimba bashinyagurira abantu biciwe ngo bari kujya gutaburura ngo aho imirambo yibagiranye. Nanjye nibuka koko abantu hari igihe twibagirwa ariko bo ipra yabo igihe cyose baba bafite ubutaha tuzakora ibi. Rero ipra yabo birakomeje, ariko tugasanga niba hari uwo bishe bamugize igitambo cy'uko kwezi kwa kane, hari umuturage bagiye bakabeshyera ngo nibo batemye inka kandi aribo bazitemeye, birahita tukicaraho tugakomeza ibyo tukajugunya hariya. Njyewe icyo nshaka kubwira Abanyarwanda ni uko turakabije inkotanyi zo ntawe wavuga, nibwo buzima bwazo, nibyo zahisemo byo kuba abakinduzi bakorera umukoloni afite ibyabahemba, igihugu cyacu barakishe nyine baragize, ariko abaturage twebwe twakagombye kumenya kureyajisa kuri ibi bintu bakomeza gukora bidashira. Buri mwaka nyuma y'imyaka 30 ujya kumva ukumva bahagurukanye umuntu Tarsis, uraho ngaho rimwe tuzabona baguhagurukanye cyangwa undi ngo hari abantu bari kugushinja ngo muri 94 ngo wari uraha ngo maze ngo utema umututsi ngo umushinga icumu mu jisho, ntibagira n'isoni zo kudekiriva ibintu bitabaho, bagafata umuntu ibi nibyo biri kuba muri iyi minsi. Ntabwo najya muri detayi ngo njye kuvuga kuri za ka particulier, ariko ibyo bintu birahari. Mwaba Abanyarwanda, niba ikintu kibaye ukareba hirya ngo buriya ngo njye ntabwo ngo biriya babinkorera ngo njye ntabyo njyewe nsigaye mbona ntawe utazagerwaho. Abantu barivugiye bati inkotanyi zifite gahunda zo kuzagera umuntu wese muri 94 wari ufungutse mu mutwe. Ibyo bintu ndabibona, nsigaye mbibona, wenda mu minsi iri imbere muzakomeza mubyumve, ariko izi nkotanyi pra yazo irifo ko abantu duhagurukira icyarimwe kugira ngo tudejuye gahunda yo kumara abantu. Ibi bintu byo kujya bahaguruka bagahimbira umuntu ntawahahagaze ntawagize gute, kumva baraguhagurukanye nyuma y'imyaka 40 ngo barakubonye aha naha, ukabona abantu bari kuza gushinja ntunabazi. Nibyo byabaye kuri Munyenyezi, ibyo byabaye kuri professeur uriya muprofeseri we nta nubwo Munyakazi we nta nubwo babonye ubanza n'abamushinja batarabonetse ko yageze mu Rwanda, ahubwo abatutsi baturanye nawe yakijije abaribo baza kumushinjura bati ibi ni ibiki, iyo tutamugira ahubwo wenda ntituba turiho kubera gusa gutargetinga uwo bashaka gutargetinga. Rero Abanyarwanda, niba tudashyize hamwe kugira ngo tudejuwe ibyo bintu, ibyo niba ari ukugira ngo umuntu ngo yajye mu mwobo hariya ngo njye niba batarangira aho ngiye kwihisha ni hahandi ejo bazakugeraho. Niba warahunze ukabuza ubwenge ukabugize umurimo mwiza ukabugiriza bazakugeraho. Icyo kugira ngo biriya bintu bicike ni uko abantu bahagurukira rimwe, iyo bafashe umuntu bakamujyana ntihagire uvuga ejo bazaza bafata undi. Niko Abahindi ba hano babamaze uko bafataga tribu imwe bakajyaho bakayirimbura, izindi tribu zikibwira babaga wenda bazisinzirije zikibwira ko nta kibazo, ejo bakongera bakajya kurimbura indi tribu. Barashize Abahindi hano muri Amerika, barashize
yego hari uduce utuntu dutwa utuntu duke dusigaye tuba ahantu muri za reserve ariko abantu none rero kuba tufite izo za experience ariko abantu bakaba bongera gukora ibintu nk'ibyo duhaguruke tugomba guhaguruka tukadenonsa iyi plan macabre y'inkotanyi ziri gukorera umukoloni kuko nta butegetsi zifite ndongera mbisubiyemo nkotanyi nta butegetsi mufite igihugu mwarakigurishije bifite ba nyiracyo mwagihaye ubundi mukabakorera nyine mukaba abakinduzi abicanyi bo kubakorera ngo igihugu gisigaremo ubusa ibikorwa byabo bize bikorerwa ahantu hatari abantu niyo nicyo kigaragara bahamagara rero abanyarwanda ko bagomba kuba abantu kuba umuntu ntabwo ari ukujya kwihisha mu gihe abandi bari kuzira akarengane kuba umuntu ni ukuba umuntu nyine iyo bajyanye umuntu mugahaguruka mukavuza induru ukagira gute mukavugiriza abicanye induru undi bamufata bikongera gutyo izintu bizagera aho bihagarara ariko niba dukomeje ibi bintu byo kwicamo ibice 500 umuntu bamujyana abantu ndi bakajya mu mwobo na binamwe bizabageraho nyine kugera ku wanyuma nyine babarangize nicyo navuga kuri ubu ngubu ubwo nakomeza urakoze n'ikintu komojeho cyo kuvuga uti abahinde hano barishwe barabamara ntago ari hano honye no muri Canada byarabaye kandi abakoze ibyo ngibyo ni nabo bakoresha bariya nibo bakoresha bariya ndagira ngo abanyarwanda babyumve nibo bakoresha bariya nibo bakingiye ikibaba mumenye gahunda iriho uko imeze niba mudashaka kuzaba nka ya mishwi icudika na gaca ndakeka hari umuntu warunsabye link reka ndebe ko nayimuha ndabona hisa hamagara okay alo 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 yego muvandi narimbonye message yawe ushaka link ariko ubwo uhisa uhamagara ufata umwanya utange igitekerezo cyawe murakoze reka ngusuhuze rero depite wacu Tarcisse butwaranije kugutora urakoze cyane ndasuhuza n'umubyeyi Kambororo ndasuhuza abavandimwe batwumva ndasuhuza abo muri chat cyane cyane n'abandi bazumva iki kiganiro ndagira ngo ngushimire rero kuri iki kiganiro wongeye kutuzanira utwibutse biri kuba bitugarurane byabaye nanjye mfite icyo nabivugaho icya mbere mvugaho ni uko kara karere ko mu burasirazuba ko ka Kayonza inkotanyi zagafashe kare birazwi ukuntu nyine zari zifite hariya mu Mutara byarazoroheye kumanuka turibuka nyine ukuntu zamanutse hariya muri za gikomero zarazamuhura zafashe kare ibyo bishatse kuvuga yuko nabo bavuga ko ari interahamwe batagize nibura iminsi myinshi yo kwica ni ukuvuga ko rero igihe kirekire cyo kwica abantu bo muri kara karere ka Kayonza n'ubundi burere buhegereye byakozwe n'inkotanyi kuko ari zo zahabaye igihe kirekire kuko zahageze mu kwa kane ngira ngo hashyize nk'icyumweru cyangwa bibiri gusa zari zihari icyo ni icya mbere icya kabiri sinzi niba ziriya nkotanyi zigira ubwonko bukora niba bukora amacuri kuko ubu hashize imyaka 30 igihugu ari icyabo zarashagashatse zizi neza ko iturufu yagiye hejuru ariyo gutaburura nta kuntu zaba zitarataburuye abo bantu bose ngo zibagaragaze ku buryo rero nyuma y'imyaka 30 noneho zagaruka umuntu agatinyuka akihanukira ngo hari icyobo cy'abantu 150 kuko ni uwo mubare ntubatere n'ubwoba ni gute inkotanyi zaba zitazi neza abantu 150 b'abatutsi bishwe n'interahamwe cyangwa n'abahutu bakaba batazwi kugeza ubu icyo kintu cyonyine sinzi niba cya kinyoma cya Semuhanuka iki giteye ubwoba kikirimo ubwenge buke kinarabasebya usibye ku
umunyamakuru tinyuka kaje hari akabivuga wenda arazi umunyamakuru simbizi ariko uwo muntu wabivuze ngo hano ngo hari icyo ngo kirimo abantu babari hagati ya 1500 na 500 vraiment muri Rwanda rw'inkotanyi no ibyo biteye isoni ni cyase manuka bimeze nka epope bimeze nka zanguru wumva ukavuga uti ni nkuru mpimbano nyine sinzi uko bazita ni epope mu Gifaransa cyangwa se mu Kinyarwanda ibyo biteye isoni yende bavuga bati hari umuntu umwe da ariko kuvuga ngo icyo kirimo abantu 150 inkotanyi zimaze imyaka 30 arizo zitegeka zishagashaga zikora byose zitaburura ngo ntago zibaze no ahubwo ari icyo bishatse kutubwira niki icyo cyobo koko gishobora kuba gihari cy'abantu barimo 150 500 n'ibindi byo birari ni ba bantu b'abahutu inkotanyi zari marimye kandi koko temonyaje zaravuzwe hari benshi babivuze ntaravuga amazina bari batuye muri ako karere twarabyumvise ibiganiro birari yuko zagize aho zikarimbura bakageza ubwo baje gushaka na tingatinga bagashaka ibintu bicukura kugira ngo babone bahamba abantu benshi usibye aho ngaho zagiye gutwikira mu Kagera usibye aho ngaho zashize mu ruzi hari abandi bantu bishe zirabiri cyane zibonye ari benshi cyane zikaje ziratinya sinzi ngo niba ari umuperefende wa ruhasi nibuka bagashakisha uburyo bashaka ikimashini cyo kubafasha gucukura ngo arimo barunda abo bantu iyo mibiri rero bari gutaburura niy'abahutu abatutsi barashinyagurirwa n'ibyo bapfuye barashinyagurirwa nabo ariko kugira ngo ufate imibiri y'abahutu ukomeze uyitaburure uyita abatutsi n'akaga ubu rero uvuga ngo hari umuntu uje kumubwira uje kumuhatemanyaje nk'uko umaze kubivuga uwo muntu uza hantu bapfuye icyo gihe kubera yaba yari afite nk'imyaka 20 ubu ngubu baramwita umusore ati niba ari umusore w'imyaka 20 30 uwo muntu yaba ari ikinyamahindi kuko ntaho yaba yarababonye ikintu kigaragara rwose barisenya baravuga mu kuvuga kwinshi bakisenya hanyuma inkotanyi zidusobanurire rero kuri uwo nyamvuba zidusobanurire icyo zabaga ziri kumara muri iyo myaka 30 yose kandi buri mwaka zibaze guhamba buri mwaka zizatubwire ukuntu abantu 150 500 bapfa hakaba harabuze babivuga bakabivuga gusa mu 2024 iki gihe nanone kuko ejo bundi kuko mwatinyutse mukabivugira hariya kuko abantu bari gutinyuka bakabivuga none iyo kwa kwezi ko gutaburura kurageze ngaho reka bashakisha ahantu babivugana ubugoryi nuko bavuga niyo mibare ingana gutyo aha rero turabizi neza ku kibungo yashize nangwa akarere ko mu burasirazuba abahutu bari bariyo barashize n'abatutsi bishwe n'izo nkotanyi barahari simbakanye iyenda igikorwa runaka cyakozwe n'interahamwe ariko abo bantu bari bake cyane ku buryo abishwe muri ako karere abenshi ari abahutu kandi bishwe n'inkotanyi birazwi byakozwe ubu rero nyamvumba n'abo wahoze ari perefe n'abandi batetsi bageze abo bose n'abari abantu abo ngabo bose tubafata amazina abo ngabo nibo bazadusobanurira iryo taburura icyo rigamije baramenye turi kubiyama dore uko kwezi kwa kane kugeze ubashaka kugira abantu babigerekaho twumvise ngo hari abantu baraza ngo babahite manyaje ngo bavuye mu magereza ngo bahebuye he baramenye igikorwa cyose duhanze amaso turi kureba kandi barabizi ko ntacyo tutazi kuko ibyo batubeshye abandi barabivuguruje abahabaye barabivuguruje nibarekeraho cyangwa bitegurire ibizababaho nyuma ariko bagabanye kugomya kuza gukinisha abanyarwanda ngo barutange inkuru nshyashya z'ibintu bizwi n'abategetsi bariho ubu ngubu abo ngabo bari kuja gutaburuza abo ngabo n'abicanyi mu bandi n'abaruzi mu bandi barabimenye ubwo rero kuri iyo topic contribution yanjye ni uko ndibeshye rwose kuri 98% kari akarere kari mbona inkotanyi abahutu bararimbutse baratwikwa bashyirwa mu ruzi abo basigaye bashyize muri ibyo byobo babishyizwemo n'izo nkotanyi izo nkotanyi rero niba ziza aho hantu zijye kubataburura zibikore ariko none iyo mibiri zivuga ko ari iy'abahutu zatabye
nabo banyamvumba babikoze ni urwigize ba prefe n'abagumesero bayo muri ako karere imbere abo bose birazwi zimenyaje zirazwi kandi bagenda bazishyura tuzi kugera kuri radio hanyuma bareke kumya kubesha abanyarwanda ngo bagiye gutabura abatutsi kugira ngo bagere n'abandi bahutu bongera guhitana ubwo nibyo ngibyo abanyarwanda rero n'umuhaguruke ndaje ndongera ijwi muhaguruke mugumye mutanga ikimanyaje aba bantu batubwiye ikimanyaje imbere bakatubwira ibyabaye kibungo bariko twumva wenda kuri radio ubu ngubu baze bongere babisubiremo baze bongere batubwire ibyo byobo baze bongere tubwire aba babyishe ku buryo bw'umwihariko batubwire hanyuma dusenye izi nkotanyi zitangiye gukomeza gushinyagura abahutu n'abatutsi bitabye imana bishwe nibura roho zabo zigira amahoro n'abasigaye bashaka amahoro ariko baturinde aba basimu baturinde iritaburura bakomeje kugarura hangaha zirankotanyi buri bwoko ntaze ubwaguye rwose utubabarire buturinde ibyo bintu ariko bwibuke neza ko nta kintu zizakora kimeze nk'icyo nyicyo ngo kigendere ubusa ko zizabizira murakoze rero ubwo ni ijwi ryanje ku yindi topic muraganaho naho ndibuze guhamagara ntanga umusanzu wanjye igihe ndabona mbishoboye murakoze urakoze muvandi murakoze gutanga icyo gitekerezo ndagira ngo nibutse abanyarwanda badukurikiye ko niba inkotanyi zishaka kumenya amakuru y'abantu bagwari Kayonza twigeze kubiganiraho n'umutangabuhamya umwe bafite umuntu ushobora kubaha ubuhamya bw'ibyabere hariya Kayonza witiriwe izina ry'uruzi ahantu yoherezaga abantu witwa Magashi ari hariya ajya yirirwa yisararanga ku ntuza bamufunguriye shene hariya yirirwa yisararangaho ahari sora abanyarwanda kandi Magashi yafashe izina arikuye ku bwicanyi yakoreye hariya muri biriya bice ubwo yajyaga yica abantu yarangiza akabajugunya mu Kagera akavuga ngo nikabajyane ngo mu ruzi rwa Magashi barinda kubimwitirira ari hariya bari gutanga ubuhamya ngo bw'abantu ngo bo muri gereza kandi uwidegembye wakoze ibintu ari hariya Nyamvumba ari hariya wakoze ibyo bikorwa wabiyoboye hari n'abandi bakayumba kuko hari ahakozwe na Demaye abaturage bari batuye muri kari agace muri 94 indege ya Habyarimana ikimara guhanurwa FPR itangira kubura imirwano kari agace yahise igafata nta bwicanyi bwakabayemo niba bwarabaye bwakozwe na ziriya inkotanyi zahishe abantu rero ntibagire ngo ntibizwi ntibagire ngo ibimenyetso ntibihari ndumva biriya bari gukora ari ukwisetsa ntabwo yego nyine barabimenyereye ko babivuga bigahita gutyo ariko ntabwo ariko bizahora ntabwo ariko bizahora nka wajya wa muserebanya mwa inkotanyi ntabwo ariko bizahora igihe kirageze ko ibi bintu bihagarara kandi abanyarwanda bagomba kubigiramo uruhare abaturage bavuye muri Tanzania birukanywe mu makambi bari barimo abaturage bagera ku 150 abatambutse muri kari agace ni bake cyane barishwe kandi wabishe arazwe amakuru arahari yewe n'urukiko mpuzamahanga rwarusha rwabikoze ankete zirahari ibyo turabifite twarabibasomeye rero nuko tuba tutabonye umwanya ngo byose tubisubiremo tubicukumbure ariko birahari murabifite twabidokimanse amavideo arahari ibitabo birahari amaraporo arahari za ankete zakozwe n'inkiko hanyuma abahagarariye abashyigikiye bari abasogosi bakabuza ko izo nkiko bakabuza ko izo ankete zikurikiranwa ibyo byose turabizi rero ntibakeke ko ariko bizakomeza ntabwo ariko bizahora isaha n'isaha bizakurikiranwa kandi igihe kiraje utwarabihagurukiye kiraje kugira ngo tubibabaze ibyo byo kugira ngo mwongere mutere abanyarwanda ubwoba mwongere mubatere intimba mubihagarike ikimbabaza cyane ni babandi bavuga ngo aba bantu ngo bakwiye ngo amonisti mwirirwa musabira aba bantu ni iki abantu mwabuze icyo mukora ngo murasabira ababicanyi badashaka kubireka abicanyi bateguye ubwicanyi kuzatumara babigize umwuga bakica mu gihugu bagasohoka igihugu bakajya kwica mu bihugu byo hanze n'ubu bakaba ari kubiyogoza muri Congo ngo mwebwe murabasabira amonisti murakora politiki yo gusaba amonisti oya ibintu bikwiye guhagarara rwose banyarwanda kazi nimwe mubifite mu ruhare ni mwebwe mutuma ababicanyi batagezwe imbere y'inkiko ni mwebwe mubaha imbaraga muramutse mufashe gahunda tukavuga rumwe ku byo tugamije tugafatanya byakwihuta cyane ababicanyi bagashyikirizwa inkiko urakoze muvandi reka rero ndebe ko najya muri chati hanyuma asome n'ibitekerezo byanyu kugira ngo ikiganiro gikomeze
mwihangane kugira ngo ngaruke ku murongo wa za chati zanyu hano mfite telefone rwose nayirangura irangura kugira ngo nongere kubona chat nari ngiye gusoma ubu zose zigendeye muri hangana ndasoma iziri hafi ndasoma iziri hafi zasigaye ariko murabizi ko nyine telefone niyo iyo ndi kuyikoreraho bakayihamagariraho ibintu nyine bigenda ukundi reka mpere kuri commentaire n'ubundi umuvandimwe wahamagaye aragira ati izi ngegera se ntizumvise ko tuzi abatutsi n'abahutu barimbuwe muri kariya karere n'ababikoze ababihamya se ntibakiriho ndetse bari hanze banabivuze nkotanyi murwaye mu bwonko nibyo rwose zinkotanyi zirwaye mu bwonko korombo kaza ati mariduse ndabibonye kuko ni wowe nari impanze amaso wenyine ariko wahise uyaheha n'abantu benshi babibonye nanjye nkugiriye ibanga nka rya rindi rya babiri nawe urabyumva ntabwo nzi barumvoka na Mariduse aho bahereye baganira beya beya ati zamaze abantu zirataba none zirimo gutaburura ngo ni interahamwe zabishe pu mwanyenzimu kamusoni berata ati kuki batavugamo na Tito Rutaremara ko batubwira ko yari iwabo icyo gihe imurambi n'inyenzi ze z'abasogosi nkawe. Jean Bosco ndi kubw'Imana ati chati izi nyana zimbwa z'inyenzi nu kudukora mu bwonko zo gahambirwa mfite ubuhamya nahawe n'umudamu w'ikibungo uba mu Budage warongowe n'umuzungu viole collectif zakorewe abahutukazi ukagera yego Maniragaba François ati uwo mugome ko numva nyamvumba wagira ngo niwe wishe abo muri Nyabihu abahoze ari segiteri Gihira Nyamutera n'ahandi ye kari agace nakabazwa nyamvumba nabo bakoranye hariya ndetse na Kayumba kuko ngo yatangaga raporo ya DMI n'abandi bo muri ntuza ngo n'abandi ngo mu mutwe warindaga Perezida Kagame nibo babazwa abantu bishwe hariya bareke kuyobya marari turabizi isi yose irabizi nta wiyobewe ahubwo bahagarare gatoya turaje tubibabaze agaragara gato turaje tubibabaze n'urukiko rwa rubanda rwagiyeho hariya rwarukwiye gutangira rwose kuri izi manza z'aba basogose nizera ko bari kubitegura Mukamusoni Beratati hariya na iringira abakunzi ntavugaho batwikiye abantu bishwe n'inkotanyi. Maridus Bemba atababarozi baratumaze none baravuga ubusa bo kabura inka bazajye no gucukura shagasha shagasha uri buyoga ubwo n'ahandi hantu umuvandimwe nawe azi bari abasogose batsinze abantu rero nokora ati Tarisisi ati ijwi twaryumvise kandi ni Claire ubuhamya bw'abantu baguye ikibungo ni bwinshi biranumvikana kuko inkotanyi zafashe ako karere kare cyane muri Mata ku buryo nta kuntu zabeshyera abandi aha ni cya gihe nasomaga iriya nkuru ntayo baparitaje ndakeka ariho yabihereye Kamusoni Beratati Karori Kambanda Prose harya ngo mwarabishe bose mwarabarangije ntabazatanga ubuhamya bahari Jean Bosco ndi kubw'Imana ati chati ati viole collectif zirangiye baricwaga yakijijwe n'inyenzi abeshye ko ari umututsikazwa ni wa mudamu ngo ni ya message yari yatangiye arwa ari gukomeza ati mirambo yabagenzi yaratwitswe inkotanyi yamukijije yarishwe Lieutenant yari ngo yari lietona uwo ahungira mu Budage uwo mudamu utanga ubuhamya ngo yahungiye mu Budage yabivuze hejuru hariya ko ari wamuhaye ubuhamya twizere ko bazamuproteja ubuhamya cyangwa se yanabutanze bukandikwa
Kamusoni Liberata tariko generali Habyarimana azongere abwire abanyarwanda uko byagenze kuko avuga ko yari mu Mutara ku itariki esheshatu z'ukwa kane akahava kandi na nyuma asubiye i Rwanda yamenye uko bahasogoteye abantu nubwo yabyanditse nibyo nubwo yabyanditse azongere atanga ubuhamya kuko abangaba bakomeza kugenda bongera bagaruka kutu dukorwa nk'utu ngutu babagira ngo bibagize amakuru yatanzwe babagira ngo bibagize amakuru yatanzwe ba bagerageje guhindura ibizwi kwa kuri kuzwi noneho batanga ibinyoma ari byo bashyira imbere y'abantu rero abatanze ubuhamya abagiye bongera bagaruke babutange kugira ngo izi nyenzi zo gukomeza kwifatira abanyarwanda zibabeshya zitera igipindi beyabe yatikimbabaza nuko ibi byicanyi byose bimaze kuba ibisaza ko bizapfa hatagize bitagiye imagerage niyo mpamvu tubasaba kugira ngo mudushyikire twihutisha urugamba tubasange bakiriho tuzababaza ibyo bakoze kuko nimugumya kubaha igihe bazava mu nzira nyine ku buryo tutazagira n'icyo tubabaza tutazamenya batazanatubwira n'ibyo bakoze icyo babikoreye kuko biba ari ngombwa kugira ngo umwicanyi afatwe azavuga ibyo yakoze avuge n'icyamuteye kubikora kuko kuvuga ngo kugenda ntituzamubone ni igihombo gikomeye cyane rwose cyane cyane ko hari nabo benshi izi nkotanyi zigenda ziyicira zanga ko ubuhamya bwabo buzamenyekana. Tuyishime Brigitte atanura buri munyanyindi mama Marika Mpororo mukomere Brigitte komera sinzi impamvu nawe utakiri kuboneka mu biganiro buriya yenda twahugiye muri convention aho muri convention ntabwo twabonye n'umwanya wo kubaza amakuru ariko twizere ko muri bazima turagukeneye rero mu biganiro Ihorihoze aragira ati erega niyo genocide zivuga ko yakorewe abatutsi nizo zayikoraga muri icyo gihe ikorwa na ba Kajuga bari bayoboye interahamwe zo ziremeye ziri muri Uganda ukuri kuratinda ntiguhera nibutse ko hari n'ibiganiro byakozwe kuri radio kuri studio Mutware byakozwe na Jean Damascene Rugomboka aho yerekanye n'ikarita yakoze nimusubira kuri ya karita ya Jean Damascene Rugomboka n'ibiganiro yakoze iki gice bari kwerekana kiri mu gice kitabayemo genocide kiri mu gice cyakozwe mu bwicanyi n'inkotanyi kuko hagiye hanibazwa n'impamvu inzibutso ziri hariya n'abantu bazirimo bitirirwa genocide yakorewe abatutsi kandi ari inzibutso zirimo abantu bishwe n'izi nkotanyi amakuru arahari menshi cyane ntabwo ari ayo ngayo nababwiye yonyine gusa no kuri studio Mutware ibi bintu babiganiriyeho berekana ukuntu muri kari gace inkotanyi zahise zigafata zikicamo abantu babe bakwibaza izo nzibutso zashyizwemo kubera iki kandi abarimo barishwe inkotanyi Jean Bosco ndi kubw'Imana ati mwese abo batutsi bataburururwa imyaka 30 banganaga gute Kampororo ubuhamya urahari uwo mudamu arahari adresse ze ndazifite nibiba ngombwa azavuga Rose B ati mirambo myinshi y'abari batuye Kibungo bajyaga kwitwikira mu birombe bya Gasegereti rw'inkwavu Tanzania yakinguriye inkotanyi nizo zazaga kuhatwikira Mani irumva janti ati mwibuke ko hari imirambo yindi iheruka kuvanwa muri Muhazi iboheye amaboko inyuma igera kuri 54 ndetse icyambaye n'imyenda yabo bavuze ko ari yabishwe muri 94 kandi bari bamaze ukwezi bishwe nibyo niyo mpamvu zinkotanyi zikomeza kwivugisha gutya zikagira ngo tuzaga tubyihorera iyo zibivuze ko tukabyihorera nyine biba gutyo zikumva ko zatsinze igitego ariko hoya turadaga tubyibutsa abanyarwanda n'ejo nimukora yundi tuzatwongeye tubibibutse kugira ngo igihe tuzabafatira mu maboko tubagejeje mageragere mutazabona icyo mwireguza rero bigomba kubaho ari recorded bigomba kubaho kandi mugomba no guhora mubyibutswa naho gushyiraho diversion yo kubeshya abanyarwanda yo ibingibi birarambiranye ariko ndagira ngo nanone nongere nibutse abantu bari muri ibuka mwikorezwe ibi bintu
mukabishyiraho umukono wanyu mukabishyiraho umukono wanyu mumenye ko ibi bintu muzabibazwa nama duhora tubivuga kenshi cyane uwo muryango witwa ibuka bashyizeho bakanga kuha n'ubuzima gatozi kugira ngo gihe bizaba biri kubazwa bazavuye ko mutari mubuzi abantu bari muri ibuka mumenye ko ibi bintu bizabajyaho ku giti cyanyu kuko nta n'ahantu mwanditse nta n'ubuzima gatozi leta yigeze ibaha mube mubizi ibyo bintu mubizirikane kwibi mukora nta n'ubuzima gatozi mufite rero niba leta izabihakana ivuga ko itari ibazi mumenye ko ibi bintu muzabyikorera mwenyine nabibutsaga kandi namwe murabizi Mimikeza ati ntabwo basiba ibimenyetso ngo babimare kuko tutazapfira gushira natwe haraho tuzi henshi bagiye babishyira tutazapfa kuvuga kugeza dutashye tukaherekana ukamusoni beratati byabe ya muvandimwe none ko abahutu bamwe ngo babanyapolitiki biyemeje gukingira ikibaba izikiringi mashine urabona bizahagarikwa n'iki barahari biyemeje kubihagarika abo ngabo bashaka gushyigikira abasogosi bashaka gukingira ikibaba abasogosi bo n'akazi kabo ntabwo bizatubuza gukomeza Marie Dulce Bemba ati jenoside yarabakijije ahubwo ntibahaga bazakuramo inda y'akabati ngo nisumbirigi uri kubwira Espoir Kaburabuza ati inkotanyi ntawe uzabakumbura mwabivume mwe dushime Brigitte ati u Rwanda ruyobowe n'abicanyi njye mbona nta kundi nabivuga Manirumva Janti ati ese kuki iri cukurwa ry'imirambo kukiriza ukwezi kwa kane kwegereje mbere yaho cyangwa nyuma yaho iyi mirambo ijya hehe ibyo nanjye nabyibajijeho rwose ariko nyine icyo babagamije ni iki icyo babagamije ni ugutera intimba abanyarwanda ndetse ngo babagamije kugira ngo babacika cumu ngo bongere bagire umujinya hanyuma babone uko batanga bya bitambo bazosereza nyine bazosereza abadayimoni babo mu gihe cy'icyunamo ibyo baba bari gushaka Samuyongwe ati horihoze Brigitte ati horihoze ati byihute cyangwa bitinde ukuri kuzajya hagaragara kuri iriya genocide abayiteguye bakayishyira no mu bikorwa ibi bintu maze hafi imyaka 30 mbitegereje kuko ukuri nakuvumbuye kera cyane Amusoni Beratati Imana irumva janti muvandimwe iyo mirambo iyo yari ikiri mishya ndumva baravuze ko ari igikamyo cyaboheyeyo nibajije niba atari abo kagonyori na shitaniye anje bari baraboheye iwabo muri kave Rose B ati Imana irumva janti ntabwo yabonetse muri muhazi ahubwo ni mu cyuzi cy'abaturage bakuragamo amazi buhira imiceri aho bita irugenda bari njyewe ndahanahazi Jean Bosco ndi kubw'Imana ati mukamusoni berata abahutu bakingiye FPR kibaba ni bande abo si abahutu bo ba yego ibyakurikiyeho ntabwo ndabisoma kuko ntabwo ari byiza Eswari Kaburabuza ati impanga za kidasigara na none iyawe irihe Tarisisi we ko zidasigana impanga yanjye irahari buriya haba hari impamvu itaje irahari ntugire ikibazo Jean Bosco ndi kubw'Imana ati Rose B nibyo ni mu cyuzi ndakizi hahoze ari hafi ya Rwinkwavu ya kera Amusoni Berata ati Jean Bosco ndi kubw'Imana akomera muvandimwe ni ukuri abahutu bose bahetse impyisi rupfu inyenzi inkotanyi bayikubise hasi byose byarara bigiye mu buryo Bishime Brigitte ati wavuze ukuri kamororo uwo mwana ntawe Samuyongwe ati Brigitte tuyishime komera cyane muvandimwe abayoboye u Rwanda ntabwo ari abicanyi gusa ni amashitani mu buryo bwose bushoboka ubanza satani yaravuye ikuzimu ikaza mu Rwanda
Mukamusoni Liberata ati Rose B komera muvandimwe ati nawe uri umurame niba ariho wari nyuma ya tariki ya gatandatu z'ukwa kane 94 tekereza ko ibyabaye iwanyu byageze muri 98 hari uduce twirwamagana hari cyangwa simbizi ati bataramenya ko iwanyu naho bahateye itabi uhari uduce tw'i Rwanda tutari twamenya ko iwabo bahateye itabi yego Ima ihorihoze ati samuyongwe muvandimwe narumiwe inyenzi ntasoni zigira zirabizi neza ko ikinyoma cyazo twakimenye zirabizi ko twakimenye ariko zigumya kucyagitiva zigumya kucyapudetinga kandi nibyo zigenderaho ni nabyo bizimaza kabiri rero kuba mubyemera nyine ntimubidenonse cyangwa se ntimureke ngo muze duhaguruke tubihagarike bituma nyine zikomeza kumva ko byariye zikidegembya ejo bakazongera bakabisubiramo ntimwabonye ko yamayeri yabo se yabashiranye bakaba bayasubiramo kandi rimwe na rimwe hakaba n'igihano akora Jean Bosco ndi kubw'Imana ati Mukamusoni Liberata ati umujinya dufite wonyine ntuzasiga rupfuru FPR ari muzima ati Tarcisse uvuze ukuri bagomba kuriha abo biciye nibiba ngombwa bazarihe kugeza kubuzukuruza n'ubuvivi bwabo nibyo imiryango yabo yicaye hariya ngo yenda hari ngo bona abere ntabyo ntacyo ntabyaha bakoze nibyo birashoboka ko harimo abataragize ibyo bakora ariko se base niba bari kuyogoza akarere bari kuyogoza barayogoje u Rwanda barakeka ko se izi manza zabo nizibakatira zikabategeka gutanga ibi zikabaca ibihano byo kwishyura ibyo bangije cyangwa kwishyura abo bahitanye barakeka ko imitungo bazaba basigiye imiryango yabo izayigumana batazayamburwa ikagurishwa hakishyurwa nyine izindishyi aha niho bagomba kumenya kuko nabo bakuyeho hariya barabikoze murabizi ko imitungo yacu ubungubu yagurishijwe kandi nta nibyo twanakoze ngo barimo kwishyura ngo ibyangijwe muri jenoside rero baye babizi ko imitungo yacu bafashe ni yabo izafatirwa rero abo bana babo bari bakwiye kwamagana ubugizi bwa nabi bwa base hakiri kare bakanahagarikwa kuko ntabwo babategurira aheza heza bashaka kugira ngo bazabasige heru bazabasige ntaho bari bazajye ku muhanda nk'uko babikoze abanyarwanda kandi ntabwo ibyo twifuza niyo mpamvu tubasaba tuti muhaguruke dufatanye duhagarika ababicanyi hakiri kare batarayogoza akarere nubwo bakayogoje ariko byibura turamire ibisigaye Rose B ati Jean Bosco ndi kuyimana icyuzi kiri hagati ya Rugendabari naho bita ku Munazi ahubwo rw'inkwavu iri hafi yaho bitaga kuri Kadiridimba nayo ni icyuzi cyavuzwemo cyarunzwemo abahutu Musoni Berata ati harya matata Joseph nawe ntiyaratuye muri aka karere cyangwa hafi yaho nubwo atari mu Rwanda umuryango we wari mu rugo ndakeka ntabwo nibutse kubaza matata kandi wasanga ibi bintu hari ni n'amaraporo yaba bifiteho ndagira ngo impirimbanyi matata niba ikurikiye kino kiganiro rwose ikaba hari dokumentasiyo ifite z'aha hantu azazi insunikire cyangwa wanasanga nazifite buriya nkaba ntararebye Kamusoni Liberata ati yego nibyo nari maze gusoma Jean Bosco ari kubwira ati Rose B nibyo nanyuze kuri icyo cyuzi tuvuye mu Kagera dusohotse parike noneho twinjira rw'inkwavu yego Jean Bosco ari kubwira mana kongera ati Rose B niba ngo barahitaga kankobwa ati nibyo Kamusoni Liberata ati Rose B muvandimwe buriya kadiridimba bisobanura iki harya buriya habagamo imvubu cyangwa imvubu ziba mu Kagera gusa wabantu n'inka ni ibizu byubakiye hejuru y'ibyobo by'inzira karengane hari wabantu nyine inka urakoze no gutanga ayo makuru
bahakoze umujyi ukomeye cyane, uriya mujyi nawo wubatse hejuru y'imibiri y'abahutu bahatsembewe. Rero ayo makuru kandi arazwi, ubwo niba mujya gusenyera abandi ngo muri gutaburura imirambo, mumenye ko igihe muzaba mwambuwe ubutegetsi, uwo mujyi mwubatse hejuru y'imirambo y'imibiri y'abahutu cyangwa imirambo, reka nayivuye ko ari imirambo, kuko ibyo bazanye ngo by'imibiri kinyarwanda ntabwo ari bo bakiturusha. Iyo mirambo mwubakiye hejuru cyangwa iyo mibiri mwubakiye hejuru, aho mwubakiye ngo mwakoze ngo umujyi w'iwabo w'inka n'abantu, iyo nayo mumenye ko hazataburururwa ayo mazu agahirikwa, tukareba ibyo mwubakiye hejuru. Yego, Rose B. Yego, Rose B ati Mukamusoni, ndakubwira ko inkotanyi zabaga zihagaze aho bita ikiyenzi zikaroha amabombe mu mujyi wa Kayonza, kandi impunzi zabaga ari urujya n'uruza. Njyewe najya kubona nkabona umuriro mu kirere. Jean Bosco ndi kubw'Imana ati Madamu Kamororo, ibyo uvuze nibyo, mwese muhaguruke, inkotanyi yarambwiye ngo bazaduhe igihe n'abuzukuru tuzaba tora tora. Murabyumva gahunda bafite nyine. Garson Dodie ati le sansoma do yesayide muri 91 u Rwanda rehutu ete 6 700 000, retutsi ete 600 000, retwa ete 35 000. Ati ubu Kanyamagi amaze kugeza mu nzibutso 2,400,000 z'abatutsi bapfuye 94, abahutu mureke guteta rwose. Nibyo rwose Garson Dodie, ibyo uvuga nibyo. Imibare iri mu nzibutso iteye inkeke, kumva ko u Rwanda rwari rutuwe n'abatutsi muri 91 batarenga 600,000. Uyu munsi inzibutso zikaba zimaze kugeramo 2,000,000 zirenga z'abatutsi, abo batutsi aho bavuye natwe turahibaza, nyamara ariko abantu batinya kubivuga kubera ya mategeko b'abadepite nababwiye nzakurikirana bashyizeho ngo yo kuvuga ngo niba ngo ibi bintu bibajije ngo urapfobeje. Mwibuke ko Karasira ibyo afungiye, mwibuke ko hari n'abandi bafungiye ibi bintu barengana ngo kubera ko bavuze uko kuri. Aya mategeko rero yashyizweho yo gusekesha abantu bari batuye mu Rwanda batutsi batagera ku 600,000. Uyu munsi mukaba mumaze kubagira 2,400,000 ngo ntibakabivuge, ubivuze ngo arapfobeje. He, mwitonde cyane, ibi ntabwo bizemerwa, ntabwo bizakunda. Mwitonde, ibi ntabwo bizahita, ntabwo bizatambuka gutyo. Ntabwo bizatambuka gutyo. Iyo mibare y'abantu 2,000,000 b'abatutsi bo muri 94 imaze kugera mu nzibutso, muzatubwira aho mwayikuye, kandi igihe kiraje, ntabwo ari kera. Mukamusoni yibera tati Tarisisi, we ntabwo bazamurega kuko yavuze ko ubwo ni Nyamvumba yaragiye kuvuga, ariko message irasimbutse, mwihangane ndebe niba nayigarukaho. Hari message yinjiye nayo ndaza gusoma, ya Samuyongwe itumye bisimbuka, kandi yari message nziza, reka nayo nyishake, zose ziruzuzanya. Olala yagiye irancitse, mwihangane ndebe ko nayibona, yariri hafi n'iya Garson Dodie. Yego, mwihangane ndebe ko nayigarukaho. Yego, na hano hafi. Yego, Mukamusoni yagira ati Tarisisi, we ntabwo bazamurega kuko yavuze ko yari yasubiye ku ishuri ndahibagirwa iruhande rw'inyamasheke mu bakobwa. Ninde se kandi, ni Nyamvumba cyangwa n'undi wundi? Ubwo ni njyewe ari kuvuga. Uranza ni njyewe ari kuvuga. Mukamusoni Liberata, Tigali Sondo Diye, komera muvandimwe, makuru ki yaho, njye
ntangazwa na bamwe mu banyarwanda b'abanyepolitiki baba bavuga ko bo badashaka kumenya imibare y'abari mu nzibutso. Koromboka Zatirozi B Kadiridimba irahari iri no hagati ya Kabarondo na Rwinkwavu hari santere yitwa mu Mukoyoyo ariko harahindutse kuko ubu harimo kaburimbo. Yamosikoni kubw'Imana ati koromboka yes nicyo cyuzi umuntu asohotse mu ishyamba atarashikira kaburimbo yaturukaga ibirenga. Urumva ko amakuru yose arazwi ntaho muzaduhisherega ntaho muzaduhisha mbwa yahandi ati horihoze ibyo wavuze nibyo z'ukwezi kwa kane kwageze iyo ni intangiriro imihango yabo bagiye kuyikomeza no gutema inka insina no gutera amabuye ku mazu n'ibindi byinshi rwose nibyo barimo gutegura n'iriya mirambo bari n'iriya bibiri bari gucukura nibyo byose barimo bari gutegura. Hanyuma Rose B ati Mukamusoni nushaka kumenya naza aho imibiri y'abahutu iryamye myinshi bagiye bayubakiraho uturere n'utugari mbese bagiye kubakaho ama offers haraho byagucitse niba cyangwa na mahoteli buriya hari ashakaga kwandika mahoteli simbizi cyangwa ama offices yego ama offices Kamusoni berata ati koromboka muvandimwe batubwira ko no mu bisimu bacukuragamo amabuye iyo za rw'inkwavu huzuyemo imirambo itabarika ko mbona uhazi waba uzi ahari gereza ziri kuzimu baba babagiraga abantu yego Tushime Brigitte ati bagashaka buhake baragira ngo u Rwanda ruzasigaremo abacakara ubundi bo bajye baza bajye kunezerwa. Mwabonye ko bari kujyanayo ngo n'inkingo gukorera inkingo ya miti byose birabakorayo bakabegerageza ku Banyarwanda Abanyarwanda bakicwa bakazarangira iyo gahunda niba mutazi izo gahunda zose niba mutazibona mugumye mwicarire mugire ngo bizihagarika batari mwebwe muhagurutse ngo mihagarike. Garisondo Diye ati Liberata komera masere atabahutu nimwe nshyiraho amakosa igihe cyose inkotanyi zihimba imibare mukabireka bigapasa niko abazungu babyemera ariko muvuze ko atari byo ukuri kwagaragara kuko babeshye. Uravuga ibyo uvuga ni ukuri rwose. Mukamusoni Liberata ati Rose bimuvandimwe murakoze ku makuru batubwira ko nayangirwa ngoro yabo ya Nyabingi y'urusororo yubakiye hejuru y'imirambo itabarika ukibubaka hejuru y'abapfu batabye ibyo bakora byose bamenye ko amakuru ahari kandi ntabwo tuzabirebera izuba ngo nuko ngo mwabyubatse neza tuzabihirika tuyikuremo kugira ngo namwe mwerekwe ibikorwa byanyu. Arine Fundi ati Jean Bosco waruzi ko mbere y'intambara 94 hari abihaye Imana hariya kuri Busogo barimwo kurogwa bamwe bapfuye impfu zitunguranye tukayoberwa naho nini ndatwa zakoraga mu kigo zabarogaga Nego Mukamusoni Liberata ati Tarisisi ati naho mama Kamororo naho mama Kamororo yaravuze ko nawe bazakurega ko wishe abantu nk'uko babyihangishijeho cyangwa babyihangishijeho ngo iruhande nawe nashoboye kubyumva urakoze nashoboye kubyumva Jean Darek Edouard wa Tarisisi njyewe nzakurikirana abihaye Imana bashyize ubwenge mu nda bahisemo kuramya inda aho kuramya Yesu umwami w'abami ndanabamuregeye banze kuvugira inzira karengane ntawe uzajyana umwenda beya ati nyenzi zabanje guhungeta abayobozi bo muri MLND abandi bahutu bati ntibitureba zibazimukiye kubo muri opozisiyo abasigaye nabo bati ntibitureba zigeze aho zimukira mu batutsi habuze solidarite
Torihoze atsamuyonge muvandimwe ibyuvuze n'ukuri ntawe ujyana umwenda ku mugani wa Gisovu. Aya ni amahano akagira ati kujugunya abantu mu misarane FPR yabikoze iwacu muri komine Rubungo. Babyara banje babajugunye muri toilette. Tubyara twanjye badukubise agafuni mu mutwe. Tekereza abana b'imyaka 2, 4, 5 kugeza ku 8. Banamboka ati komera honorable Munyankiri Tarisisi nabo ku mana y'abagore kugeza ku rutindo rwa Kirinda uvuye imasango ku buhanda kugeza kwa Majyambere Silasi twamaze kugutora Red Moko. Urakoze Colombo kazi message rwose z'abantu bo mu ibi bice babonye kandidatire yanjye narazibonye kandi mukomere rwose mukomere mwarakoze kuntora kandi nzabavugira rwose nzabavugira narabyiyemeje mukomeze rero dufatanye izi nyenzi tuzitibikane ubundi tugarure amahoro mu rwatubyaye. Hanyuma message zongeye gusimbuka. Nshimire Samuyongwe wongeye kuvugurura amasezerano yiwe ya members. Ndakeka iyi message ari nayo yatumye izindi zicika. Reka nongere nsubire haruguru gatoya kuko nari nongeye gutana. Ahandi ati murare neza ahubwo iri joro batajya igisozi gupakira ya magufa. Murebe neza ati murebe neza ahubwo iri joro batajya igisozi gupakira ya magufa arimo bakayamena hariya bamaze gucukura ejo bagakomera bongera kuyayoramo bati dore imibiri twashakaga yuzuyemo. Ibyo uvuga nibyo rwose. Rose B ati ariko mwe inkotanyi ntimuzizi zafataga umuryango wose zikawutunga ku gisongo kimwe barangiza bakaroha mu Kagera. Hanyuma ati uyu ni amahano akagira ati mukomere mwese basangira ngendo. Ati muri komine Rubungo ahangana nayisomye hari yego muri komine Rubungo ya Kigali natwe inkotanyi zaratumaze. Inkotanyi nizihagarike kudutera iseseme ibyo zadukoreye na amahano. Esperance Mujamariya ati mubareke abasogosi igihe kizabisobanura byose baba babuze icyo bavuga. Marie N atari ku izo ntera hamwe babeshyera ntizari zifite umwanya n'igihe gihagije cyo gucukura n'amaboko icyobo cyajugunywamo imibiri 200 kugeza kuri 500. Nibyo rwose ab'intera hamwe zagiye zica zagiye zibasiga ku muhanda kandi birazwi byaranavuzwe n'amakuru n'izi nkotanyi zatanze ndetse zanabategekaga no kwifotoreza ku iyo mirambo hanyuma zikabona amafoto zijya gukwirakwiza isi yose zibeshyera Habyarimana cyangwa zibeshyera abamusigariyeho abasigaye ntuza ku butegetsi ko aribo bari kubikora. Ibi byose turabizi kandi byatangiwe ibimenyetso. Rero nibarekera aho ngaho kubeshya barakira kubeshya ntawe bakibeshya nta mwana ugihari ntitukiri bato. Majoro X ati Tarisisi ati udutegurire ibiganiro kuri faze ya kabiri ya jenoside yakorewe abahutu. Evidama haguyemo kerike tutsi yatangiye avril ku itariki 6/1994. Rose B ati mukamusoni ururundi mfite sogokuru bamuroshyemo agira ngo aravamo bari barongera bamusubizamo bamushyize ibiceri mu mufuka ngo atongera kuzamuka kuko aguye mu ruzi afite ibiceri mu mufuka ntashobora kuzamuka. Yego. Muri message ya Rose B ujye ubanzure message wanditse hari igihe telefoni kubeshya message yawe ntisomeke kubera ko yongeramo andi magambo. Urumva ko nkanga wavugaga uruzi ariko
telefone yanditse ibindi ari ne fundi ati jambo sikondi kubwa imana nukuri ndashavuye nanjye niwe wadukomeje kuri paruwase ya Busogo imana izabahorera n'ibiti ntibitinda ni igihe gusa kamusomye beratate aya namahano impore muvandimwe kandi mukomere nta joro ridacya nibyo utwo dusozi twiwanyu natwo twuzuyemo inzirakarengane zitabarika njya nitiranya iwanyu na Kanombe. Orihoze ati kambanda umuswa ati inyenzi zishe abahutu benshi abandi zibafungira ubusa uwabafungura bakwihorera ati ibyiza nuko twakora ineza ya bose bakaguma mu magereza munyumvire uwo munyamategeko koko kandi byarangira nyine abantu bakamwiruka n'inyuma bakiga bari kutubwira ko tumwibasira bakiga batubwira ko ngo turi kubabuza kubajyana mu ijuru badapfuye. Marie niti n'amaraso yabariya bahutu bishwe n'amaraso yabariya bahutu bishwe abahamagaye yabasamye rero kuko bitumye hari abazima babivuguruza murakoze kuvuga ukuri kwa hariya hantu ikayonza bazataburure se n'icyobo kimusha ntunga icyo cyobo kimusha ntunga nacyo bazagitaburure bazatubwire ko kiri nk'abatutsi kandi amakuru yacyo arazwi uyu muvandimwe abishyizeho hano ubwo ejo tuzumva babivuga ntibagira n'isoni bazanabikora bazajyayo bakaburu bajyana n'isoni ntibajyana n'isoni ntabwo baba bazi ko twabivuze cyangwa se babikora nyine banabishaka kuko bavuga ngo tuzabagira gute se baba ngo muzatugira gute se ariko turaje muhagarare gatoya Magaye gato ya bamugani wa wundi wavuze ngo yandirimbo irakenewe yari nakenewe koko yandirimbo. Beya ati mari en inyenzi nizo zishe abantu benshi maze zibagereka ku ntera hamwe maze nabandi kubera kubura solidarite bahita babyemeza abandi bigira bantibindeba. Dominic wa Jambo ati mu kwezi kwa kane inyenzi zitera amabuye ku mazu y'abatutsi barokotse maze bwacya zikaza gukukumba abahutu ngo barimo guhohotera abarokotse zigasogota zikimonogoza nye nibyo batangiye na biriya byose nibyo batangiye nibyo bari gutegura mukamusoni liberata ati Rose B mon Dieu ati mbega ubugome ndenga kamere ni ukubyakira kuko natwe tuzabasangayo ariko dusabwe twese gutumura izi mburagasani z'inyenzi inkotanyi n'interahamwe zabo zombi. Majoro igisi yego inayisomye yego Rose B ati tarisisi inkotanyi tugomba kuzipfukamisha tigomba kubona iki ntizigomba kubona ikindi n'aya mahanga yadutamitse ntituzayorohera yazidutamitse Rose B nakubwiye ngo ujye ugenzura telefone kubera ko amagambo wandika telefoni irimo kugenda iyahindura yubanza urebe mesaje wanditse niba ariyo iri buze. Tuyishime Brigitte ati horihoze ngo abafungiwe ubusa bafunguwe bakwihorera da arongera ngo iyo batumara ibibazo byose ntibiba biriho ngo bazatubohoza da ababiruka inyuma nababwira iki singaho se kandi se simubyibonera nyine bababwira yaranabibabwiye ariko nyamara kambanda yaranababwiye ngo muhoto ngo mwereke urupfu akakuzanira abana none se muba mujyanye iki nyine mujye mubajyana nyine kuko yamaze kubareba mu bwonko yaravuze ati Kagame yari yarabifatiye ati nanjye nabifatira rwose kuko ati namaze kubona ko Kagame yari yarabasomye mu mutwe ati nanjye kubifatira ntabwo byananira nibyo ari gukora rero abatabyumva ubwo nababwira iki nta mana y'ibyiruka atahubwo mubwire izo mburagasani zizajye no kuri yaveka Kabutare hafi ya Stade Kamena naho imibiri zahashyize ntizirayihakura. Mwanyenzi mwe muri kumva ko hari henshi mwashyize imirambo hazwi nyamara ntabwo ariho mujya gutaburura kandi naho nimuhajya tuzabivuga tuzabivuga ko turahazi henshi cyane aho mwagiye mutaba abantu.
kumva rero ko muzabataburura mukabagereka ku bahutu ngo ni genocide bakorewe abatutsi, mukumva ko bizaba bihagije bizemerwa ngo kubera ko mubiririmbye igihe kinini cyangwa mwabihitishije kuri televiziyo y'u Rwanda, aho ngaho muribeshya cyane, aho muribeshya cyane. Ibihise kuri iyo televiziyo n'ibihise kuri televiziyo zacu byakirwa kimwe, nta byakirwa kurusha ibindi. Ndagira ngo muzakurikire neza, kuko Google niyo yonyine izagica urubanza, kuko niyo yerekana uburyo byakirwa. Indenganya bamwe ati Mariduse ati niko nari nzi ko ari njyewe njyenyine uhishira amabi yabereye i Buyoga cyane hagati ya Tumba naho komine yahoze. Uzi abahambye hepfo yo kwa Nyiramangari. Makuru arahari menshi cyane, arahari menshi cyane. Nkotanyi mwe, mwitonde mwitonde. Brigitte Uwase ati Jean Bosco ni kubw'Imana arinde fundi. Ati ndaba mfite ibyiringiro ko Kristo yakuriye Musenyeri Focas ni kwigize yubahwe. Yakiriye Musenyeri Focas ni kwigize yubahwe, bamunyaze ubuzima baragahorana ishavu ridashira. Kandi ariko dewari ya Tarsisi, abantu bose ndetse n'abampatsi ibihugu bazishyura abantu bose barenganye bose. Icyo nemera nuko bazishyura tu. Justice of God niyubahwe. Beya beya ati iyo abanyarwanda baza kugira solidarite rugikubita bakarengerana, ntabwo inyenzi ziba zitugejeje aha. Inyenzi zabanje abahutu d'ancien régime zikomereza kubo muri opposition zirangiriza kuba tutsi. Ntarirarenga n'uyu munsi. Uyu munsi dushobora kubikora ibyo tutakoze kiriya gihe. Uyu munsi dushobora kubikora, igihe cyo kwikosora kirahari rwose. Ndabyemera cyane. Mukamusoni Liberata ati naze kubona ariho muvandimwe, ndumva matata abifite kuko yavuze ko uwari umufasha we bamutumye amaguru ariko ntiyapfa, afite ibiguma niba ntamwitiranyije. Mariene ati naba nyiri guhabwa igihugu ntacyo bazatunga kuko ukuri batamenya, kubibutsa ko igihugu wamenyemo amaraso ntuzagitunga, ni ijambo ry'Imana. Bibeshya ngo barayisimbuye. Rosi B ati Mukamusoni ndihangana ariko byangizeho ingaruka, koko n'uwo twabyaranye byatumye adusuzugura kuko nari nyakamwe ntiyambona nk'umuntu usibye ijuru ryongeye kunyubaka nkabasha kurera abana banjye. Rosi B wihangane rwose, turakwihanganishije. Birumvikana ntabwo biba byoroshye. Isata TV ati Tarisisi mutuze musabe gusabana na FPR, iyo nta ngufu ufite urayoboka. FPR yumva intambara y'amasasu kandi ntabyo mushoboye. Ibi nibyo wibeshya cyane Isata TV. Ayo masasu mushaka kuyihata ntabwo ari yitinya. Nibyo koko nyine, iyo ntambara y'amasasu turabizi ko itayitinya, turabizi ko inayizi, ariko hari ibyo itinya kandi reka tubigerageze kandi tuzabereka ko bishoboka. Naho iyo ngiyo badatinya yo tuyiziranyeho iyo badatinya yo tuyiziranyeho kandi ntabwo bayiturusha nayo. Manu Nambare ejo ariko ashobora kuba aratukanye. Sinzi ntuza nabonye, sinzi komantere nabonye iteye ukuntu. Nayibonye ikiganiro kiri kurangira, nshaka kuba namuha igihano ariko ntabwo ndi kubyibuka neza, nizere ko uyu munsi yitonze. Ati Rosi B ati Koromboka Jibe ndi kubw'Imana ndabasuhuje. Kadiridimba kuri baraje Inyarunazi Umuganza ukinihira mu gacaca cyabajwa, aho hose ndabasuhuje no mu gahenerezo Rusave n'ahandi, mugira amahoro. Ego
Kamusoni Liberata ati warayinzaye barakomera ati nibuka rw'inkwavu ndumwana nahoraga ndota imvubu zadutaye mu mazi ngashigukira hejuru. Yewe komantari zanyu ni nyinshi cyane. Yorihoze atanarabure tuyishime Brigitte turakoze unyibukije naho ngaho yavuze ko ngo twe tukiririra abacu twagombye kuba twarapfuye ngo ni twe tudindiza ineza ye yisi ya bose da abanyamategeko baragwira. Yewe komantari zanyu ni nyinshi, mureke dusoze ikiganiro kiri kuba kirekire. Samu Yongwe ati mimikeza icyo ni ikibazo cyiza, kwihana tugasaba imbabazi Imana n'abo twakoreye ibyaha ni byiza cyane, ibyaha byose birahanagurwa kuko Yesu yafashe igihano cyacu, ibyaha byose Imana irabyibagirwa. Kamusoni Beratata Ruberi Mugisha komera ubandimwe, yego nibyo, mu ngororero ni inkotanyi zishe abantu ariko duhunga muri 94 twageze mu ngororero hari gucumba umwotsi ahahoze ingoro ya MND bavuga ko ari abatutsi. Irenganya bamwe ati beya njyewe rwaye munda hanze gukira kubera numvise umugore tuvuka ahantu hamwe akorana na Nyamwasa ubundi umunyabyumba cyangwa Ruhengeri ako akorana na Nyamwasa, ukorana na Nyamwasa akwiye igihano cy'urupfu. Ehe, irenganya bamwe rero arimo ari kubabwira ngo umunyaruhengeri n'umunyabyumba ukorana na Nyamwasa akwiye igihano cy'urupfu. Witekerezaho cyane rwose. Aya ni amahano. Aragira ati mukamusore Niberata ndagushimiye, urampumurije umpaye morale, ariko di uziko metode bakoresheje mu Rwanda hose ari zimwe, inkotanyi ni satani z'abakoloni ni inyamaswa zibarusha ubumuntu. Ego Jean Bosco ndi kubw'Imana ati ku Kabutare niho hanyuma nzi ubwicanyi bwakozwe na Liyetona Kazungu na Majoro Zigira, izi ni inkoramaraso za Gaheza Fred Bingira na Kazintwari Kadafi baje nyuma. Amakuru arahari menshi cyane mwitonda ahubwo. Bana Mboka ati Samu Yongwe Mukamusoni Berata Ihorihoze Marido Sibemba arimo arabasuhuza agira ati yego arimo asuhuza. Jean d'Arc de Riora ati Samu Yongwe abanyarwanda bakeneye gusobanukirwa icyo Imana ari cyo n'icyo urukundo n'ubutabera bisobanura ndetse na remisiyo y'ibyaha dukora uko bidukurikirana ndetse n'ababo for really. Yego abantu bakwiye kumenya Imana basenga, cyane cyane abanyarwanda nimutamenya Imana musenga rwose muzashira, kuko Imana ntishobora kubibuka mwarayiteye umugongo, nayo izabatera umugongo nkuko mwayiteye umugongo. Mube mubizi abiri bavuga ngo Imana ngo yarabibagiwe, ntabwo yabibagiwe, nuko namwe mwayibagiwe mwayiteye umugongo. Mwiyemeza gukorana nayo mashitani, mwiyemeza kuyigarurira, mwiyemeza kuyahishira, Imana ntabwo ishobora kubagirira impuhwe kugeza igihe muzahindukira mukabanza mukareba ayo mashitani mu maso mukayamagana, kuko niki basaba. Igihe cyose mutaranga shitani n'imihango yayo yose Imana ntabwo izaba reba. Ijambo ry'Imana rivuga ntabwo ari ngiye mbivuga, rero mumenye icyo muzira, nimureke gukorana na Satani, nimureke kuyoboka Satani, nimurwanya Satani, Imana izabafata nk'abana bayo. Reka tugane ku gice cya kabiri, ndabona ariko iminota yagiye. Igice cya kabiri sinzi niba ndakivugaho byinshi. Madamu Marie Kamororo, sinzi niba hari icyo wakongera ku izi komanteri kuko natinze muri komanteri. Reka nguhe umunota ibiri ugire icyo ushyiraho mu gihe ndi gushaka iyi sije yindi ishaka kuvugwa nk'iminota mikeya. Urakoze. Nakongera wikize ko iby'inkotanyi kuvuga ubucanyi bw'inkotanyi ntabwo twabirangiza
nta kintu gikomeye nakongeraho. Icyo koze icyo nongeraho ni uko ibinyoma byabo nyine ndaza kubivuga mu musozo, ntabwo nshaka kugutindira. Ibinyoma byabo ni byo bintera iseseme, noneho n'abanyarwanda tukabiha ingufu kubera guceceka. Ndaza kubivuga mu musozo. Merci. Urakoze, reka ngane ku gice cya nyuma cya kino kiganiro. Aho navugaga ko ingabo z'u Rwanda muri Congo, ndagira ngo amakuru nakomeje gukurikirana ku yandi maradiyo, hari aho bakomeje kuvuga bati Congo, ati Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Christophe Rutundura ati akojeje isoni leta ya Kinshasa ndetse n'i Kigali, babyanditse mu ntuza kugiha aho bemezaga Congo ngo noneho ngo Kinshasa ngo yemeye ko ngo bafite FDLR bakorana nayo, ariko nyamara bibagirwa ko nabo ubwabo mu masezerano basinyeho ku mwanzuro w'inama bagiranye basinyeho bemeye ko nabo ingabo zabo ziri muri Congo, nibyo nagira ngo ngarukeho, nabo barabyemeye. Nkaba nagira nti uvuga ko Rutundura yaba yarakojeje isoni Congo, ahubwo ntabwo yibeshya, ntabwo yibeshye, yaribeshye kuko ahubwo Rutundura yabaye wa mukara wabonaga ikiyoni gitamiye inyama, cyangwa ayo bise ngo ni umutari. Hanyuma noneho umukara ukavuga ati rwose ati uri mwiza urasa na bike. Hanyuma ikiyoni nacyo kikajya kwayura ngo kiri kuvuga, inyama ikamanuka, hanyuma umukara ukayitoragura. Ubwo ni ntuza ni ya texte Rokoroboero Ronari, abayize muracyayibuka. Nkaba nabona ko Rutundura yabaye Roronari imbere y'iki kiyoni ari cyo leta y'agatsiko ya Kigali, aho bavuze ko niba Congo itanze gahunda y'ukuntu izakemura ikibazo cya FDLR, nk'uko nyine Rutundura yabyivugiye ati dufite plan y'ukuntu tuzarangiza icyo kibazo cya FDLR, ati rero twumvikane noneho uburyo tugomba kuzashyikirana, tugomba kuzaganira. Hanyuma noneho Kigali nayo ikavuga ati tuzareba, yahise ivuga ati tuzareba iyo mugambi muzaba mwatugejeje wo kurangiza ikibazo cya FDLR, noneho natwe dusubireho gahunda zacu zo kurinda ubusugire zo kurinda umutekano w'igihugu cyacu. Ubwo bishaka kuvuga ko noneho mwemeye ko mwari muri Congo murinze umutekano wanyu kubera ko hari FDLR, ariko murarangiza muraza muriharanga ngo Congo yemeye ko ifite FDLR, mwibagirwa ko namwe mwemeye ko ingabo zanyu ziri muri Congo, nibakemura ikibazo cya FDLR namwe muzazikuramo. Rero ntabwo nibaza uwaba yabihombeyemo ari nde niba atari mwebwe, cyane cyane ko muba mwibeshya Congo murusha abandi ubwenge, Congo abandi ibyo baba bavuze ari byo bigomba kurebwa, ibyanyu ntihagire ubireba. Reka ngendere kwizi referanse radio isakaza yatanze kuri Facebook, kuko niho baturangiye, arimo kutubwira ko ngo Congo ngo Rutundura yaba yakojeje isoni Congo. Ngiyi ingingo ya mbere agaragaza ni kuri poe ya gatatu, ndayisoma mu Gifaransa hanyuma ngerageze no kubinyuramo mu Kinyarwanda. Au RC de la discussion, les participants ont proposé ce qui suit à leur chef d'État respectif. Avuga rero ati mu gihe cy'izi mpaka ngo abari bari mu izo mpaka ngo hari ibyifuzo batanze bazageza ku bayobozi b'ibihugu byabo uko bikurikirana. Rero ibyo byifuzo batanga ni ibi ngibi, baragira bati Le processus de Rwanda et le processus de Nairobi demeurent les principaux instruments de référence pour parvenir à la paix et à la sécurité dans la partie est de la RDC. Ibintu aka kantu niba abantu batakumva sinzi impamvu. Iyo Kigali ijya kubeshya ngo Congo ngo yemeye ko ifite FDLR, hanyuma ikongera ikavuga iti rwose ibintu tugiye kubijyana, tugiye kujya mu mishyikirano, ati Perezida Tshisekedi yaravuze ko atazongera kubonana natwe, atazongera kubonana na nyakwigendera Paul Kagame, ati none ubungubu tugiye kumuzana tumugeze ku meza y'ibiganiro tuganire. Hari na benshi nakunze kubona babivuga atari abangaba b'i Kigali gusa,
Angana ndagira ngo mbabwire ngo iyi interuro yo kuvuga ngo amasezerano y'u Rwanda na Nairobi akomeza azakomeza kuba intangarugero, azagomeza kuba intangiriro yo kugira ngo haboneke amahoro n'umutekano mu karere k'Iburasirazuba bwa Congo. Eske ibiri mu masezerano ya Rwanda na prosesi ya Nairobi murabizi, muzi icyo bivuga, mujya mwibuka icyo bivuga. Iyo bivuga, ibivuga ko u Rwanda rugomba kuvana ingabo zarwo muri Congo, hanyuma ikiswe M23 kikajya kuba kantone aho byagenewe, babanje kubashyira muri Sabyinyo barahanga bashyira Rumanga. Ubu ngubu ibyo ni biri mu mayo masezerano baba bari kuvuga, noneho hakaboneka hakabona noneho kuganirwa uburyo basubizwa mu buzima busanzwe. Ibi bintu iyo Kigali birengaho ikajya kubeshya ngo Perezida Tshisekedi ngo agiye kuza gushyikirana nabo, ibi ngibi barabyubahirije, kandi buri gihe babisabwa ko bigomba kubanza kubahirizwa mbere yo kubindi ibindi byose bikorwa. Hanyuma rero iyindi pu bivuga ngo la cessation des hostilités y compris celle faite supervisée accompagnée d'un processus de désengagement des forces, ibi ngibi ni Kigali biproposa ko ngo hagomba guhagarikwa ngo imirwano, hanyuma noneho ngo hakabaho ngo uruhande rwo kubigenzura. Ibi ngibi ni bya bindi Kigali ngo ikumya kwempoza, ariko ntabwo byumvikanaho na Kinshasa, turaza kubibona. Noneho hano ku ino puwe ya eshatu bakavuga ngo la délégation de la RDC s'est engagée à présenter un plan de neutralisation des FDR accompagné d'un programme d'action qui sera présenté lors de la prochaine réunion ministérielle. Angaha rero niho bari gushinja ngo ministre Rutundura ko ngo yaba ngo yasebeje igihugu kiwe, ngo aho yemeza ko ngo RDC ngo ifite plan yo kunetraliza FDR, ngo ikaba bihenaherekejwe na programu y'ibikorwa bizerekwa inama y'abaministre itaha izakurikiraho, nyine izakurikira iyi ngiyi. Ese iyo programu d'action yo kugira ngo FDR neutralizwe barazi kirimo, yaba ari bazi kirimo, nibwo bagombye kuba bari kuvuga ko ministre Rutundura yaba yashebeje igihugu cye cyangwa yakigushije mu makosa, yaba ari bazi iyi plan d'action kugira ngo banetralize FDR, nibwo bagombye kubivuga. Rero sinzi niba Kigali yaba izi iyi plan d'action yo kunetralize FDR bavuga, cyangwa se niba bazi FDR Congo ivuga iyo ari yo, cyane cyane ko babizi ko nabo bafite FDR, bari nabo bafite FDR nyinshi hariya muri kiriya gihugu, muri kiriya gice cy'Uburasirazuba bwa Congo, bizwi ko hari FDR yabo bazanye, iyo bakoreye hariya niyo baturukanye mu gihugu nyuma y'uko bayihawe na RDC. Ibi rero bakibwira ko leta ya Congo yabyibagiwe cyangwa bitari mu iyi plan d'action, bakibeshya ko byaba bitarimo. Consécutivement à la mise en œuvre du plan submentionné, la délégation du Rwanda s'est engagée à revoir les mesures et le dispositif pris pour assurer sa défense et sa sécurité. Angaha muhumve neza iyo Kigali yo irimo kuvuga igasimbuka ibyo yavuze ubwayo, ngo bagendeye kuri kano kino cyemezo cya EEE. Iki kivuga ko delegation ya RDC yemeye ko izanetraliza FDR. Noneho ngo Kigali noneho yubwayo noneho ngo igendeye kuri iki cyemezo cya Congo cyo kunetraliza FDR, bakerekana iyi plan d'action yo kugira ngo inetralizwe. Noneho nabo bakubo barongera nabo bakavuga ngo delegation y'u Rwanda nayo ngo yiyemeje gusubiramo ibyemezo yari yarafashe byo kurinda umutekano wabo, n'ibyemezo bari barafashe nyine naho na dispositif bari barafashe, aho bafatiye dispositif murahazi niriya nyine yo kuzana ingabo muri Congo no kuzana bya bitwaro byabo bya misile, nicyo bari barabikoreye. Ngo rero nibabona iyi plan d'action ya RDC yo kunetraliza FDR, nabo bazasubiramo ibyemezo bari barafashe, izi dispositif zabo bari barafashe, barebe uburyo bazisubiraho. Ubwo ni ukuvuga ko bazacyura ingabo zabo na biriya bitwaro byabo bazanye muri Congo. Hanyuma rero iyo baza kuvuga ngo
ngo Kongo ngo ye ngo yaguye mu mutego bibagirwa ko hangaha nabo bemeye ko bari muri Kongo n'ibikoresho byabo n'ingabo zabo hangaha rero abangirira ngo bariho ngarukira kuko uyu washyizeho ibingibi ntabwo yashyizeho amasezerano yose ntabwo yashyizeho amasezerano yose basinyeho ariko hano hasi barongera ngo l'adoption et le renforcement des mesures de confiance entre les parties telles que ahangaha naho bavuga ko nyine ngo hafatwa ibyemezo ni n'imigambi yo guherekeza ibyagezweho ibyo bumvikanyeho harimo la série conjointe d'échange de renseignements créée en décembre 2023 dans le cadre de l'initiative américaine ahangaha nibyo bumvikanyeho ngo bafashwe n'abanyamerika ngo ko bagomba gusangira ransenyoma ariko nkeka ko ibingibi Kongo itigeze bibemerera nubwo abanyamerika bashatse kubibashyiramo un mécanisme de garantie de sécurité mutuelle entre la RDC et Rwanda ahangaha ni ukuvuga ngo bagashyiraho mécanisme iyo kutanga icyizere cy'uko umutekano hagati y'ibihugu byombi wa kubahirizwa l'instauration d'un climat d'apaisement évita notamment les discours de haine et les attaques verbales entre les deux parties. Ibi byose musanzwe mubizi ko ari byo bagenda bavuga bashyira imbere ibi ngibi rero ngo hafashwe nyine ibyemezo byo kugira ngo bihabwe imbaraga noneho ibi byemezo byari byarumvikanyweho bibe byajya mu bikorwa reka nze bashakira kandi kantu uyu muntu yashyize kuri Facebook yiwe nkuko yabiturangiye nk'amakuru yashingiragaho yemeza ko ngo ministre utundura yaba yaragushije mu mutego igihugu cyiwe kanze mbazanya kandi gace kandi yashyizeho gasoza ngaka kasoza y'amasezerano ubwo ni poetry yabahaye poetry noneho poetry ngiyi ariko poetry ntabwo irangira hariya naringarukiye hari ibindi bikomeza bivuga ngo poursuivre la discussion en vue de parvenir à une solution pacifique et durable au défi de paix et de sécurité dans la partie est de la RDC. Angano kuvuga ngo bagomba gukomeza ibiganiro bigomba kubageza ku gisubizo kiza n'amahoro arambye muri kariya karere ka RDC ko mu burasirazuba. Ratoni à Rwanda, d'une deuxième réunion ministérielle en vue de préparer le prochain sommet des chefs d'État qui se tiendra au cours du mois d'avril 2024 à Rwanda, en Angola. Ipoindi niyo ikaba inavuga ko ngo hagomba kubaho inama i Rwanda inama ya kabiri izahuza abaminisitiri kugira ngo itegure inama y'abakuru b'ibihugu izakurikiraho izabera i Rwanda nanone mu kwezi kwa kane kuri kuza hariya nyine muri Angola. Ibi ni ibyo bumvikanyeho mu nama irangiye rero inama ya kabiri y'abaminisitiri ntabwo tuzi icyo izapfundika nta n'icyemezo cy'uko iyo nama y'abaperezida izaba kuko iyi nama ya kabiri y'abaminisitiri niyo izemeza niba inama y'abaperezida izaba hanyuma rero noneho ipo ya kane ngo hari ibyo batumvikanyeho ni ibi ngibi les parties ont noté les divergences au sujet de la cessation des hostilités ha rero bakaba barerekanye impamvu batumvikanaho kugira ngo hahagarikwe imirwano. Pour la délégation de la RDC, abari bahagarariye RDC, bo baremeza ko le désengagement des forces impliquées le retrait des forces de défense du Rwanda du territoire de la RDC. Ngiki kintu rero cyambere batumvikanyeho nuko abari bahagarariye igihugu cya Congo bavuze ko ibi kugira ngo imirwano ihagarare kugira ngo habe hose serofe bigomba kubanzirizwa nuko ingabo z'u Rwanda zigomba kubanza kuva ku butaka bwa Kongo. Ibi rero nibyo batumvikana aho ari nabyo bishobora no kuzatuma na ya mibonano bavuga ngo izahuza perezida itazashoboka. Pour la délégation du Rwanda abari bahagarariye u Rwanda noneho icyo bazanye kitumvikanwaho n'impande zombi nuko bagira bati la cessation des hostilités implique un cessez-le-feu supervisé entre les FARDC et le M23 accompagné d'un processus de désengagement des forces
ahangaha noho rero batanga batanga impamvu zabo ngo zo kugira ngo bakuremo ingabo zabo ngo ari uko hagomba kuba guhagarika imirwano hagati ya FARDC na M23 kandi ibingibi ngo hakagira abantu babigenzura bahagarara hagati yabo bakabigenzura kugira ngo noneho u Rwanda rwemere kuvanamo za ngabo zarwo ngaha handi hantu rero hakabira u Rwanda rwongera gufatirwa mu cyuho rwiyemerera ko rufite ingabo muri Congo iyo rushyiraho condition ngo hagomba kubaho cessation de hostilité supervisée hagati ya FARDC na M23 noneho un processus de désengagement des forces za force zabo noneho zikaba ari bwo ziva hariya ahangaha bahita biyemerera ko bahafite ingabo ngaba rero babisinyeho pour la République démocratique du Congo Christophe Rutundura Apara Pena Apara mini vice premier ministre ministre des affaires étrangères et de la francophonie hanyuma noneho akaza na ambassadeur Antonio waruhagarariye relation ministre des relations extérieures hakaza ubuno waruhagarariye igihugu cyangora cyari mu buhuza noneho pour la République du Rwanda Monsieur est donc son excellence Vincent Biruta ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale ngaba babisinyeho rero ibyemezo nkangaha nkabangira ngo olala mumbabarire mumbabarire narindi kubasomera ibintu mutari kubireba ntabwo nari nabimenye abana nabimenye ko ndi kubasomera mutabireba mumbabarire Aindi mu mbyisomera ngenyine ngibi hano mu mbyisomera ngenyine ariko mwamaze kubyumva ntabwo ndongera gusubiramo kubisoma ni bihera ntabwo ari ibi ndibaza ko ari ni ibingibi nandi kubasomera ibingibi nandi kubasomera kandi ntabwo ndabisubiramo namaze kubisoma izipuwe batumvikanaho n'izingizi muri kubona puwe 4 maze kubasomera no kubasobanurira ari nabyo ntanzeho ibisobanuro ko u Rwanda rwiyemerera ko rufite ingabo hariya aho rwavuze ko ruzasubira mu ngamba rwafashe zo kurinda sekirite yazo niba Congo yemeye kunetraliza FDLR kikaba ari ikimenyetso cy'uko nyine izo mezire bafashe za sekirite ari z'uko nyine bazanye ingabo zabo hariya muri Congo na za mpunda zabo ngo zihanure indege hariya kuri ya puwe yindi ya nyuma nanone bakaba biyemerera ko seserofe ni bemera seserofe igenzuwe ihabaye abayisupervisa ndetse ngo ingabo za Congo za FARDC zigahagarika imirwano hagati yazo na M23 noneho ngo ibyo bibaye kandi ngo bikaba supervise n'uruhande rwakumvikanwaho ngo nabo bazemera noneho gucyura za ngabo zabo processus des engagements noneho de force igatangira de force bavuga ni izihe ni za force zabo ziri hariya basabwa gukura hariya muri Congo rero ntabwo nibaza noneho uwaba yarakoresheje isoni igihugu kiwe niba ari Rutundura cyangwa niba ari Vincent Biruta ahangaha ndagira ngo nange mudukiranure n'abakoze za analyse bambwire aho bazikuye aho bahereye bakora analyse zipfuye bakagwa mu mutego wa FPL yo gukwiza cya gihuha cyayo yanditse mu gihe ngo Congo ngo yemeye ko ifite FDL ndagira ngo nguhe ijambo Marika Mpororo nguhe ijambo hanyuma niba hari icyo uvuga hano hanyuma tugane ku musozo w'ikiganiro urakoze icyo mvuga kuri ibi bikuru nyine byakwiye kubera igihe cy'inkotanyi nyine gihora kiri kubeshya nyine nk'uko basanzwe babeshya nk'uko bidusomeye nanjye simbona ahantu Rutundura yatrahishije igihugu cye ntaho mbibona ibi bintu by'imibonano cyane cyane kujya kubonana n'ikintu cyitwa inkotanyi amateka yacu arabitubwira ni maremare nta wasubiramo rero iyo ugiye kubonana n'inkotanyi ntekereza ko perezida Faci we yababonye arabizi ubu rwose nta kintu wajya kumwigisha ngo kubonana n'inkotanyi ngo hari icyo uririnda kuvuga cyangwa iki
ibi bintu ngo bya neutralisation ya FDLR byari biri muri baruwa iyo twasomye mbere yateguraga iyi mibonano y'abaministre des affaires étrangères bavuga ngo abaministre des affaires étrangères bazabonana ngo bareba bakavuga izi point ngo bareba ibya neutralisation de FDLR bareba uko u Rwanda narwo rwareba za mezire zafashe ibiki n'ibiki mbese ni ibintu icyo nabivugaho ni ibintu birirwa bakina n'amagambo jongle ministre rutundura rero ikintu yakoze cy'ishyano sinkibona iyo nkuko wabivuze Tarcisse iyi plan de neutralisation de FDLR iyo bavuga ngo igihande cya RDC ngo biyangaje a presenter le plan donc biyangaje barabyemeye bati ok plan yo kuneutraliser zo FDLR le plan turabyemeye ko tuzategura iyo plan iyo plan yo kuneutraliser FDLR babasaba ko niko birirwa bababwira he muri kumwe na FDLR mukiri muri dedede noneho bati turabasaba ko mwaneutralize izo ngabo kandi ubutaha muzaduhe plan muzaze mu nama muzaba mufite plan rutundura se yari kubabwira ngo iki ntabwo Marika Mororo ntabwo ari ibyo bo basabye ni ibyo RDC yiyemeje ntabwo ariko bwa mbere RDC bivuga ibi ngibi no muri conseil de securite narakivuze tumaze igihe tubivuga ntabwo ari ibyo rero basabyemo ariko ikindi kandi nkuko nabivuze ese iyo parabara yizi bazi birimo kugira ngo bajye kuvuga ngo noneho ngo bageze gutya ngo twari nicyo nashaka kugeraho ntabwo babibasabye ariko rofeti kw'abantu ikintu bagenderaho ngo cy'ishyano ryabaye ngo ni uko ngo bemera ko FDLR iri ku butaka bwa Congo iyo FDLR perezida w'igihugu cya Congo yakomeje kubabwira ibya FDLR yavuze kenshi kuri FDLR uko byagenze imyaka uko yagiye igenda ariko bagakomeza bakavuga ngo FDLR bari ku butaka ngo nibo batuma u Rwanda ruza gutera Congo n'ibiki n'ibiki aho bigeze ha rero bati ok iyo plan de neutralisation de FDLR tuzayibereka ntabwo koko tuzi uko bazayipresenta bafite ibintu byinshi bazayivugaho abo bavuga ngo bemeye ko FDLR iri ku butaka bwa Congo bafite uko bazavuga niba uko iyo presence ya FDLR ku butaka imeze ntabwo ibyo tubizi Congo niyo ibizi ibintu bazandika muri iyo plan noneho rero hari igice cy'inkotanyi ngo consecutive donc ibyo bya neutralisation de FDLR ngo nibyo bazareberaho abanyarwanda ngo nabo noneho barebe ko basubira ko bakwisubiraho mu bintu bashyize le mesure bashyizeho zo kurinda igihugu cyabo ubwo ni bya bitwaro bikoreye bajyana kubideposa ku butaka bwa Congo donc murabona uko njye mbibona mbona ibi bintu byose ntacyo nta kintu binavuze nta n'ikintu kirimo kuko nukwirwa bari gukinakina wenda muntu ntiyakwirwa ajya kwanaliza ibintu bikomeye ariko ibi ni ibyo gutesha abantu igihe wenda harimo abarimo kwibwira ko uko gutesha igihe bashobora gutegura utundi tuntu tw'imitego two gushaka kuzakora amarorerwa nk'ayo badukoreye simbizi ariko njyewe ibi bintu barimo abantu bavuga ngo bose kuzishyano bakoreye RDC ubugambanyi ni barorere nta bugambanyi birimo ibi byose ni je y'amagambo u Rwanda rwo niko rusanzwe faci we yarababonye neza nyine we icyagomba n'ukwirinda naho ubundi ubwo se FPR arayobewe FPR iri kubeshya ibintu byo kujya kunegosia nta na kimwe yakwemera biranagaragara Madamu Marika Mororo abo ngabo yo bishima cyane bitera hejuru bati none rero ni Kigali babyanditse mu gihe bati noneho Congo yemeye ko ifite FDLR atubwo noneho turayitsinze kubera ko tuyifatiye mu cyuho hanyuma noneho bo ko bamaze iminsi bavuga ko ikibazo kiri muri Congo ari genocide iri gukorerwa abatutsi cyangwa abanyekongo ngo bavuga ikinyarwanda noneho ibingibi noneho ko bihanaguye ya genocide y'abatutsi barumva noneho bo bataguye mu ntuza batafatiwe mu mutego w'uko babeshyaga ko hari genocide iri gukorerwa ngo abatutsi ari muri Congo
ko bitagaragaye mu byo bumvikanyeho kandi ari cyo kintu bari bashyize imbere. FPR se FPR kubera iriya ntambara bateza muri Congo wari wabona FPR ivuga impamvu zayo ngo bagume ku mpamvu imwe buri munsi baba bahinduye impamvu tanto imipaka ya kera tanto abatutsi babo bari muri Congo batagomba gupfa bari kwicwa ngo na FDR n'abanyekongo ubundi bati ntabwo dushaka ko M23 bakavuga ko M23 iri mu kuri irimo kujya kurwanira abatutsi nabo bakajya gufasha M23 ubundi bakavuga ko batariyo ngewe mbona abantu barimo gushaka guha amakosa umuvugizi wa RDC nukunanirwa kureba amfasi ikibazo cya gihari nukunanirwa kureba amfasi FPR cyari cyo FPR ntabwo ari abantu bo kunegosia nabo buriya nyine na Faci icyo ikibazo afite ni la communauté internationale ari nabo bashebuja b'inkotanyi ibintu nitukaje twirirwa tubica ku ruhande ntabwo Faci ari kunegosia n'inkotanyi Faci ari kufeza fasi kuba bamatse ibihugu bashaka kumufatira igihugu byo rero ndukwirirwa abantu baci ruhande ariko nyine diplomasi ni ngombwa ntabwo nta kundi kwabigenza bagomba kwemera bakajya muri izo nama n'ibiki ariko nta hantu na hamwe rutundura yagambaniye Kinshasa ntaho inkotanyi zihindura impamvu y'intambara zitera muri Congo buri munsi buri munota nta mpamvu n'imwe ihari usibye gukorera ubucancuro abazungu barakora icyo babatumye ariko ibyo ntabwo bishobora kuza ngo bijye arasurface ntabwo babikwemera kubivuga nuko bimeze naho bareke abanyepolitiki bo muri Congo kamemo baravuga ibyo bagomba kuvuga he kugira abantu bajya gukora za analize zitari zo inkotanyi zo ziri kwishima kuko zirimo kuransa ikinyoma noneho zigashaka ko abantu bafata icyo kinyoma ariko ntacyo dufata mwa nkotanyi ntacyo. Urakoze zirimo zirakwiza ikinyoma ariko zirimo nizo ziri kwibeshya kubera ko ndagira ngo mbabwire ko diplomasi ya RDC aho yatangiriye kwari ukugaragaza uruhare rwa Kigali mu gutera Congo kandi bashoboye kubigeraho murabizi ko batangiye bifashisha East Africa Community baza kugira ubwo baza kugera kuri SADC mwibuke ko SADC yari yaranze kuza kubera ko impamvu yo kugira ngo ize itari yagaragara aho bimariye kugaragara ko batewe rero n'igihugu cy'u Rwanda nibwo SADC yafashe icyemezo cyo kuza hari hamwe rero n'ibyo ngibyo ejo hari inama yateraniye i Lusaka muri Zambia y'abari muri SADC aho bemeye ko bagiye gufasha Congo mu rwego rwo kurwanya intambara ndetse n'urwego rwa diplomasi urwego rwa diplomasi sinzi niba abantu bumva icyo bisobanura ni iki ni ahangaha biri ko Congo ikomeza kugenda isobanura neza yerekana impamvu z'uwayiteye kugira ngo noneho bya bihugu byo muri SADC bafatanyije bazamenye uwo barwana nawe rero niba Congo irimo kubakurura ibazana ku meza yerekana ko bafite ingabo hari bakaba bari kubyemerera ni ukuvuga ko ubutaha noneho igihe bazabananiranywe bazarwana noneho na za ngabo ziri hariya bazi ko izo barwana atari bya bindi bagacyango niye mu Benin turu ni ukuvuga ko noneho SADC iri kwerekwa ko u Rwanda rufite ingabo hariya hanyuma niba igomba kubafasha kurwanya rero uteza umutekano muke nuko igomba kubafasha kurwanya u Rwanda icyo bisobanuye ngiyo diplomasi rero abatari kubireba rero nuko mudafite amaso yo kuyibona mwebwe mutangira kwinjira mu gipindi cya Kigali ngo buriya ngo Congo ngo yigambaniye ngo rutundura ngo yimiriye ngo yakojeje soni ngo igihugu kiboya ntabwo ariko biri ahubwo inkotanyi nizo ziri gukorwa n'isoni kuko ziri kugenda zifatirwa mu kamashu ziri kugenda zivugisha ibyo zitagombye kuvugwa zikemera ibyo zari zarahakanye zikemera ibyo zari zarahakanye ndetse zigakuraho na rwa rwitwazo rundi zari zaratanze ubu ntabwo bazongera kuvuga ngo genocide ngo y'abatutsi hariya muri Congo ngo genocide y'abarwa neza y'ibiganiro nta byagaragayeho sinzi aho bazongera kubigarura rero aho ngaho urabona ko bari kugenda
Kongo aho giri kugenda batsinda icya diplomasi kubera ko nta diplomasi bazi. Reka rero tugarukire hano ikiganiro ndabona cyabaye kirekire kuko komanteri zabaye nyinshi zituma kiba kirekire. N'ubundi ariko reka nyuremo gatoya nsome nka komanteri nkeya zaje nyuma turi kuri kino gice. Yego. Ndabona ariko bakiri kuganira kuri bimwe bya mbere. Bimwe bya mbere nibyo bagumyeho kuko iriya sije yarikomeye cyane. Yego. Ndabona ino sije twari turiho kano kanya ntacyo bari kuyivugaho. Reka tugane ku musozo wa kino kiganiro nguhe akanya dushyirire umusozo ku kiganiro ubundi ibiganiro nakagaruka. Maria umwanya ni wawe dusoreze. Okay. Yeah, mu gusoza navuze ko mu gusoza hari akantu ndi buvuge. Ariko nshimangira kugira ngo duhaguruke turwanye ikinyoma kirimbuzi k'inkotanyi. Abantu dukomeje guceceka tugakomeza gufata ibintu ararejeri kandi abantu bashobora gukora ibyakozwe muri mu binyejana bishize hirya no hino ku isi. Abantu bashobora kurimbuka da ariko iyo ubivuze ugira ngo hari bamwe babibona mu rwenya hari iteye iseseme. Rero ibinyoma by'inkotanyi bimaze kuba byinshi mu bintu byo gushaka kutumara. Usibye biriya barimo gutaburura nagira ngo mbwire n'abanyarwanda ko muri uku kwezi kwa kane aho inkotanyi zigiye kongera wa mugani nk'uko wabivuze zigiye kongera kuba zica abantu ngo kanaka yatemye inka z'abandi mumufate mumujyane. Hari umuntu w'umututsi bici bakoreye ibi mumufate mumujyane baje gushinyagura. Natwe niduhaguruke kugira ngo dukontrole kare ibinyoma byabo uko barimo kugira bari mu gihugu nabo hanze bara ntabwo batureka kandi barabyivugiye muri ibuka ya video ya dusingize Mungu duhora tuvuga n'ibindi byinshi ibyo byose ntabwo tugomba kubyibagirwa baravuga ngo bafite za ibuka ariko nabandi twebwe ntabwo dushyiraho ibuka yo kwirirwa irimo kugaragara ikora ibiki n'ibiki ariko ibuka iba mu mutima kuko ibi bintu ibimenyetso by'uko FPR ifite ikinyoma cyo kumara abantu ni byinshi cyane. Example twatanga ni nyinshi abantu bo bajya babeshyera nyuma bikagaragara ko babeshyewe bikagaragara ari wabo bamunyenyeza ababonye munyakazi namuvuze ariko byarangira tugaceceka noneho bikibagirana nacyo ni igipindi badushyizemo cyuko ntabwo dukurikirana ibintu noneho bakongera bagafata umuntu iyo bafashe uwo muntu rero nukongera tukareba keze zose zabaye. Reka mbabwire keze yabaye ikomeye cyane kandi ubona ubu yaribagiranye ni keze yabaye ku bantu b'abahutu bafashwe ngo bisha Abanyamerika muri pariki ya Bwindi. Ni kera cyane nko muri nibanza ari mu 1999 hari sinibuka ariko urubanza keze yamaze imyaka myinshi batararangiza urubanza ruba inkotanyi zaragiye zica abo bazungu bari abaturiste zirangije ziragenda zijya gukura abantu aho batuye b'abahutu bamwe ngo bahoze muri FDL hari sinibuka uburyo abantu icyo bakoraga abo bahutu bari ku iyo kamurayizi baragiye babakura aho baryamye aho bacumbitse mu ngo zabo barabazana barababoha barabatutira bimwe byo gushaka kubica bati mwemera ibi n'ibi barabibigisha kugira ngo badapfa bageze aho barabyemera neza neza biyita ko ari bo bisha mu bazungu neza neza birandikwa nahoze ndeba kuri interineti izo za article ko abo bahutu babicanye bisha abazungu bitwa kana izo article ziracyari viva kunuza kuri interineti ariko nihuse gato ku imyaka yagiye ishira kuko abo bantu Imana ishaka gukiza ibintu bageze aho babazana kuburanira muri Amerika sinibuka neza uko byagenze
ariko uko bari muri Amerika twese tubizi ko bageze hano muri Amerika hari umuvandimwe wagiye abakurikirana abagemurira agira gutakurikira ibintu byabo hanyuma abavoka abazungu b'abavoka ubwo nabo ni Imana yabavugiyemo ngo bagendere kukuri batagendeye ku bipindi barakurikirana ankete zikomeye cyane ntabwo twasubiramo ibintu bakoresheje kujya kureba aho abapfu bari bari bagakora za DNA bagira gute kuko ngo bari bavio yabo bagore n'ibiki baza gusanga kuko abahutu bageze abo bahutu bafashwe bageze muri Amerika noneho baravuga bati tugeze ku bundi butaka turavuga ukuri ntabwo twigeze tujya kwica abo bazungu ahubwo dore ibyatubayeho noneho barakonta histoire yose uko inkotanyi zagiye zibakura mu ngo zabo zibakorera ibyo bintu zibigisha ko aribo bagomba kubyemera nyuma rero izo zankete zakozwe harimo ubuhanga buhanitse basanze ari inkotanyi zabikoze ku gitangaje nuko byaciriye aho abo bantu bageze aho babona buhungiro bari banashatse kubasubiza mu Rwanda ngo ntacyo bazaba n'ibiki ariko sete nibyabe nibyo byumva tumva ububi bwa ziriya nkotanyi bageze aho ariko babaha ubuhungiro mu bihugu babagiriye neza babaha ubuhungiro mu bihugu by'amahanga ariko icyo nshaka kugeraho ni icyo nshaka kugeraho ni uko n'ubungubu ntabwo simbizi wenda muzamfashe gushaka sindabona ahantu mu kuri interineti bandika uko ibyo bintu byaje kubonwa ko cyari ikinyoma abantu ari abere ntabwo ndabibona ahubwo ndacyabona izo za article za mbere zo bavuze ngo abantu b'abahutu ngo bahoze ngo bakoze genocide mu y'abatutsi ngo niba ngo bisha abazungu ngo muri pariki ya Bwindi ahubwo utagiye kwendagira ngo nkwibutse ko mu iminsi ishize ubwo Amerika yavugaga ko ngo FDLR ari umutwe witwaje intwaro u Rwanda rwabaye cyane ngo ko ngo atavuze ko ngo ari umutwe ngo w'abateroriste ngo kandi barisha abanyamerika barongeye barisubiramo ntibagira n'isoni barongeye barisubiramo ngo kandi ngo barishinga abanyamerika biyibagiza ko iyo dosiye izwi ikemuwe vuba ngaha n'abo bantu bashakiye ubuhungiro nagira ngo nkuzuze kuko hari ubuhamya Mariane Bazuruwiha yatanze ku mutware atubwira ukuntu yagiye kubafasha ari interprete akabafasha kugira ngo be kugumya kubarenganya cyane cyane ko abari bari gukurikirana imanza zabo kubera ko batari bazi icyongereza bagiye bagurira abajije bari barimo bababuranisha kugira ngo n'ubundi babagushemo birangire n'ubundi batsinzwe ariko aho Mariana agiye kubasobanurira bagashobora kwivugira ibintu bikumvikana nyine niho n'ukuri kwagaragariye yego urakoze icyo kintu rero iki ni ikintu gikomeye iriya keze ni ikintu gikomeye nk'uko nababwiye ku mbuga zose izo za The Guardian ry'abanyamakuru bikomeye biracyavuga iyo verisiyo ya kera kugira ngo bakingire ikibaba bari yabicanye bamara kwica bakajya kwiga ukuntu le victime ari bo bahinduka abicanye mwankotanye ibyo ubwo kwezi kwa kane kugezerekana ko tujye turandura tubarura ibyo byose mukora byarangira kubera cyo koze natwe turakabije ubwo tukicara tugaceceka ibintu nk'ibyo bikagenda bigahera iyi kaya Bwindi nimwe mwabishe mwabicanye mwe murangije mujya guhagurutsa abantu mu ngo zabo wenda hari n'abapfiriye muri iyo torture bari abarokotse kwamenya ko hatari abo torture zahitanye uko musanzwe mufata abantu mukabajyana mukabica bikarangira ubwo rero nyine ikeze nk'izi zigomba kujya zigaragara zikajya habona nka biriya bya munyenyezi none se buriya kuko niba muri Amerika aho bageze aho baravuga ngo munyanyasi ntabwo jenoside tukimukurikiranyeho ntayo tubona ngo turakurikirana gusa ko ngo yayidekara yabeshye kuko abanyamerika barebye ahantu barakura jenoside munyanyezi yakoze barayibura mu Rwanda ni ngo bashaka kubona abahimbyi abanyeshuri bo bazigisha nuko bakavuga ko munyanyezi yishe ari muri universite atarigeze ayigeramo ibikini ibyo bintu byose natwe nibyo tugomba kujya tuzana mu kwezi kwa kane ko jenoside inkotanyi zikora iri ubwoko bwinshi jenoside iyo bakoze banyamvumba barimbura ubikurikira noneho iyo bakora bashaka kuzarangiza abantu
niyo bafite izindi metode nka za zindi dusingize Mungu yavuze kuri video. Iyo video nyabone muzayibike ntizazimire. Rero iyo impunity abo bashaka kugira ngo tuzakore ibintu ngo bya ministry bamenye, nongere mbibutse impunity yaziri yo kugira yakorewe zirankutaye impunity kuva iya Atlanta niyitumye bagiye kuzarangiza abantu bakabamara mu karere, noneho abantu bakaza ngo ministry. Murabona ibyo bintu byose zikora byarangiza bigacecekwa, bagarura ibinyoma byabo bakabyemeza ko bakabyemeza ibintu babeshye bigaragara bakabyemeza ko ari ukuri, bahagarara abantu bazana ministry. Rwose justice igomba kubaho, yashaka igahitana abantu, ariko justice nicyo tugomba kurekarama. Ibyo byo mu kwa kane byo kujya kwibuka bataburura ibyo bahamye, abo bahambye babeshya ngo n'abandi babahambye, n'akazi kabo. Tugomba gukomeza twebwe kurekarama justice. Bashaka niba abanyamahanga bakomeje gushyigikira ibyo bintu, ariko ntihazabura abantu bazima badufasha muri iyo justice. Nabandekeye aho, ntabwo navuga byinshi. Urakoze Madamu Marie Kankororo. Namwe mudukurikiye rwose iki kintu mugomba kukimenya, Inkotanyi kubera amarorerwa zakoze n'abo zayakoranye, babona ko nyine bamaze kurenza urugero, babona ko nta yandi mahitamo yandi, nta soruti bafite, biyemeje nyine gukomeza kugeza igihe bamaraho uwo ari we wese ushobora kuba yababaza ibyo bakoze. Rero niyo mpamvu natwe tugomba kubirwanya dushyizemo imbaraga zose, naho mwebwe abagoma guhakirizwa ngo turebe ngo hari ubwo ngo yenda ngo tubinginze ngo hari ubwo bava kwizima. Ntabwo bazava kwizima, abo bamaze guhahamuka kuko bazi ko batazababarirwa, ariko ni hahandi ntaho bazabihungira. Rero ndagira ngo mbabwire ngo ubwo twamaze kubona abo dufatanya nabo urugamba, muze twegerane abo tubyumva kimwe, muze twegerane turebe ukuntu twakura ziriya Nkotanyi, tuzivane ku izima tuzigeze imageragere, zibazwe ibyo zakoze, naho nimugumya kwigumira mu byo murimwo zizagumya umugambi wazo wo zarawupanze, kandi zirabizi neza ko kuva zawupanga nta urazi ko mu nkokora, igihe nta urazi ko mu nkokora zizawukomeza kandi zizabarangiza. Rero hari abiyemeje, ntabwo rero twe twiyemeje gupfa tumanitse amaboko, ntabwo twiyemeje gupfa twihisha, twagiye kumugaragaro twemera guhangana nazo. Nimudushyigikire rero, mudushyigikire ubundi ziriya nkoramaraso zigezwe imbere y'ubutabera. Reka rero mbashimire mwebwe twabanye muri kino kiganiro, ariko mbabwire nti ibiganiro nakagaruka. Ntimwibagirwe gukanda kuri like, utarakora subscribe yibuke kuyikora. Ibiganiro nakagaruka, turabakunda, mukomeze mugubwe neza, mukomeze musoze weekend neza naho utaha. Padiri na Himana, abaserikare, abapolisi, wahembe igihe, padiri na Himana, twese abanyarwanda tubona uburenganzira, padiri na Himana.
Rwanda riri na Imana Abanyarwanda bose bareshe iwe na undi padiri Thomas na Imana niukwiriye kuburwa padiri wetu songa mbele vijana zote tuko nyuma yako umukandida wacu ni Nyamibwa ni Nyanga Mugayo ni Mfura umutora no kwiteganyiriza ejo hazaza hawe heza cyane dura neza cyane hey kumera ku muheto Erikisi ya mamare